haje préfet haza musenyeri musenyeri nde musenyeri tadeyo ntihinyurwa haza nabandi bazandarumbi nabasirika nuko musenyeri nawe aravuga ati rwose nibyo turi kumwe n'ubuyobozi ariko Padre Obarid ijambo nimbuka yavuze cyane yavuze ngo Padre Obarid naguma aho ngaho Obarid ngo naguma aho ngaho agumane nabo bantu bagize ibyago Padre Obarid nawe ahita afata ijambo aramubwira ati yaba ari ivanjiri nari ngiye kuzira nari kuguma hano ariko aba bantu naba leta niyo mpamvu leta ariyo yakagombye kubarinda arangije namubwira ati ahubwo aba bantu bo barapfa muzababazwe ahita yimanukira aragenda afata kontake afata imodoka ashyira mwabikira na padre na mufratiri ntibuka izina rye arabapakira ahita yigendera musenyeri abonye bari tagiye ahita avuga ngo ntacyo ndagumana namwe ikizabica nicyo kizanyica araraho ngaho ubwo babandi bandi baragiye nyina bayobozi bandi baragiye ariko musenyeri we iryo joro yarayaho ariko baridi we yahise agenda ntabwo yatinze gusa yaramubwiye ati aba bantu ni aba leta njyewe naje hano mu butumwa bwiza iyo aba aribwo nari ngiye kuzira nari kuguma hano ariko ntabwo aribwo ngiye kuzira aravuga ngo musenyeri nawe aba bantu ni abawe kandi ni aba leta kandi icyo mbona cyo barapfa ariko muzababazwa niko byagenze itariki 17 na 16 ni amatariki mabi twe twari abantu 8 twarabantu 10 ni njye njyenyine bose bararangiye nabo bamasenge bararangiye nabo nahunganye bararangiye bagwe ku kiriziya Kinyamasheke hari ijwi ntajya nibagirwa igihe imodoka sinzi yari iyandi ariko iyo modoka nkora nyumva mu mutima wanjye kuko umunsi wakurikiyeho usimusiga yarazindutse cyane 10:00 iraza twumvira ahinze baba baraje baririmba za ndirimbo zabo ye tubatsembatsembe ye tugire dute ibintu nk'ibyo ngibyo nawe urazizi baraza batangira kwica nyine binjira gusonga yamira ba bantu twari twasohoyemo twarabasohoye tubashyira kutubara abantu bajyana mu kiriziya mw'imbere turafunga hanyuma bareba abandi bantu bari bari inyuma ya kiriziya mu bikari hehe hose bakiri bazima n'abagifite imbaraga batangira kubica barabica bigeze nka saa 3 noneho baravuga ngo abagore n'abakobwa bari mu kiriziya nibasohokemo ntacyo babatwara niho rero abantu bamwe bakinguye bakinguye abo bakobwa n'abagore ngo yewe barasohotse nta kintu bari bubatware babicaza hanze ariko njyewe ntago nabasohotsemo uko basohotse njye sinabasohotsemo naratekereje umutima urambuze pe umbuza kubasohokamo nigumiramo mu kiriziya barasohoka rero babashyira hanze reka nkubwire bamaze kubasohora hanze babicaje imbere ya kiriziya barabanje barabyina bababyinira ziriya ndirimbo ye tubatsembatsembe ye tubagandagure indirimbo yose ibaho ishyaka n'isederi ndagatora mamwanzi n'umututsi mbese babica mu mutwe barabica kwa kundi babanje kubica mbere hashize nk'iminota nk'ingayo bamaze kubona nyine ko babashyikiriye batangira kubica umva barabishe barabica twumva pa njye urumva nari ndimo imbere ariko nanjye numvaga ko yari isaha iri burangere ubundi hari hasigayemo nk'imirambo hari hasigayemo imirambo mu kiriziya kuko bari bakomeje batera amagarenade bayakubita bakayohereza mu birahure bya kiriziya bagateramo byari byose bari babizi neza ko abasigayemo n'ubundi ntabo nubwo bari bakirimo abo ba mudenge sinzi nimba yarasohotse mu ijoro rya mbere cyangwa niba yarasohotse mu ijoro rya kabiri ariko bari bazi ko ibyo ari byo byose abantu batikiye abasigayemo ari abo basohotse
ariko bari banabonye uburyo bwo kwinjiramo nta ntumuza nta cyari gitangaje nge rero kuntu narokotse se koko itariki ya 7 mata 2022 itariki ya 7 mata 1994 imyaka 20 yashize genocide yakorewe abatutsi ibaye abari bariho icyo gihe baribuka uburyo ibintu byari byahindutse rero kimwe nkande hose mu gihugu ku rwego rw'igihugu umukuru w'igihugu ari kugisoza uyu mwanya ari kugeza ijambo ku banyarwanda rijyanye n'uyu munsi ariko natwe nka Jaras official twasimbukiye mu karere ka Nyamasheke aho twagiye gushaka umwe mu baharokokeye witwa Mukarugwiza Beatrice abamuzi abahakomoka bakunda kumwita Betty njye nitwa Jean Paul Nkundineza tugiye kumufasha kwinjira mu kwibuka cyangwa se agiye no gufasha abanyarwanda benshi ntabwo ari we gusa iyo arimo kuvuga abari kubohoka ariko hari n'abandi baba barimo gukira Betty turakwakiriye ejo bundi navugaga ko muri iki cyunamo tuzagerageza kwakira abantu bari bakuru cyane ku buhamya noneho ku bijyanye yenda n'ubuhanzi n'ibiki tukakira abana ariko intekereza ko tutibeshye niwe wa mbere ugiye guca kuri iyi shene ugiye kwerekana isura iyo muri 94 bitewe naho wari uri icyo gihe abadukurikira bari hirya no hino ku isi ku migabane itandukanye by'umwihariko abumva ikinyarwanda barashaka kubanza kumenya uwo ari we njyewe nzi ko ari Mukarugwiza Beatrice ukomoka hehe genocide yabaye uri mu myaka ingahe kabakobwa nta nubwo bajye bakunda kuvuga imyaka yabo ariko nta nubwo twagutumiye kugira ngo ufashe abantu ku myaka yawe wari ufite itariki ya 7 mata wowe aho wari uri wari hehe igice cy'iwanyu wasanga genocide itarahise itangira abantu bakeneye kumenya mu by'ukuri isura yahariye ahantu mukomoka inyamasheke ku itariki 8 bishe umupapa umwe witwa Segatarama Gaston baramwishe hanyuma muri iryo joro natwe twari twaraye twumva nk'induru itariki 8 ni mu karere ka Nyamasheke umurenge wa Kagano icyo gihe reka reka nkubwire icyo gihe mvuka ku ishara yahoze ari sekiteri Rambira ari serire byahi akomine Kagano ubu ngubu yabaye komine Kagano yabaye umurenge wa Kagano ariko akarere ni Nyamasheke icyo gihe rero ku itariki 8 ni Cyangugu yahoze ari prefetire ya Cyangugu sous prefetire ya Rwesero yari Bagambiki yari sous prefetire ya Rwesero prefetire ya Cyangugu nuko numva ngo utambagije ntambagije iburengerazuba yego iwanyu mwabaga muri heshyaka kw'amashyaka mu gihe cy'impinduramatwara nayo yaje nk'iyagatera reka nivugire nge ibyo narindimo ubonaga ababyeyi bacu batabirimo cyane ariko twebwe urubyiruko cyangwa se abandi bakiri bato cyane babaga muri karitsiye liberale muri peya abandi ababyeyi bo basaga nk'abakwepo bakajya muri ukabona ntibashaka kubyerekana cyane ariko twabaga muri karitsiye liberale ariko urebye n'ababyeyi niyo babagamo kuko aho twari dutuye ntarindi ishyaka twiyumvagamo muri parti liberale tariki 8 bica Gaston Segatarama turabimenya oya icyo gihe byabaye nabi kuko Gaston amaze gupfa yari afite umudamu mwene wacu yari umudamu we Teresa Mukamukomeza yari umufamiliye yari uwo mu muryango wacu urumva byari bikomeye ntabwo byari byoroshye kumva umukuru wacu yapfuye ntabwo byari bicyoroshye byari bikomeye twarumiwe iryo joro rero
ibintu byaraye bimeze nabi ku buryo twasohotse no mu nzu tujya kurara mu bihuru wicyo itariki icyenda ngiye kubera ko icyo gihe sinari kwishara nabaga kwa masenge ahahoze ari umurenge wa Butambara karakagaruka agasharo nge niho narindi bukiye ku itariki icyenda twumva ngo kwishara iwacu ahumvuka ibintu bimeze nabi abantu bishwe bagize gute ariko ku Butambara na Nyamasheke uretse se Gatarama bari bishe n'abandi bantu bari bishwe muri iryo joro hanyuma rero bukeye ku itariki icyenda ni ibintu byakomeye batubwira ko kwishara byacitse batubwira tumaze no kubona ibyo bya Gaston tubona ko bitoroshye urebye byakaze cyane kuva ku itariki 8 9 10 ariko icyo gihe twari tukiri mu ngo twari tutarasohoka mu ngo ariko abo kwishara bo bari batangiye guhunga ariko mu mirenge ya Nyamasheke na Butambara iyo mirenge yegereye paruwasi bari bataratangira bo guhunga ariko twaraye mu bihuru kumva hakurya mu misozi byakomeye ariko twebwe byari bitarakara cyane mbese byakaze nyuma y'itariki 8 nyuma y'uko bica Gaston se Gatarama ku itariki 9 tukumva ngo kwishara ntibyoroshye tukumva mu mirenge ya Zakagana abantu barimo bahunga bavayo niho twabonye ko bikomeye cyane urebye mu mirenge ya Butambara Nyamasheke na Mubumbano byakomeye cyane guhera ku itariki 9 10 11 niho abantu batangiye kubona ko ibintu bitoroshye batangira rero guhungira kuri paruwasi ariko ya Nyamasheke ariko ubundi twabonaga abantu bava hirya no hino yabayemo padiri nyakugendera ubaridi yego nuko twari turi ubwo rero urebye twahagurutse kuko nabanaga n'amasenge ya Butambara twe twahagurutse turi batanu yari afite abana 4 nanjye wa 5 nawe n'umugabo we tujya ku Kiliziya Nyamasheke ku manywa ku itariki 11 abantu babarebaga gute ntabwo byari byoroshye ndabyibuka ku itariki 11 twaraye mu gihuru ahantu noneho mu gitondo cyaho twari twaraye mu gihuru basubira mu rugo nko kuryamaho hanyuma njyewe sinzi ukuntu yumvaga numvaga nta kintu ndi bubi ngenda ku irembo gushaka ibyo kurya byo kugira ngo ngaburire abantu bari baraye twe twararanye mu gihuru ngenda gushaka ibyo kurya ntangira gukura amateke ku irembo nca igitoki cyari kiri munsi y'urugo ariko abandi bari bakonje cyane bari mu nzu igihe rero nari ndimo nkura amateke ku irembo mu gitondo nka saa moya nagiye kubona mbona igitero kiraje giteye ubwoba nabanje kubona umwana w'umukobwa umwe witwaga Priska wo ku mugabo umwe witwa Kayonga yanciyeho yirukanka cyane aravuga ati iwacu baratwitse ndavuga nkereka ariko ncaho yiruka mbese ntabwo yambwiye neza yanciyeho yirukanka nanjye ndakomeza ndavuga ati se bigenze bite ariko ndakomeza nikurira amateke hanyuma mu minota mike cyane nk'icumi bari bari iwabo babaraje igitero kinini cyane nkibonye ntayasuka ndirukanka njya mu rugo ndababwira nti haje igitero gikomeye hano haje igitero gikomeye bahita nabo basuka mu nzu birukanka twirukankira mu rutoki rwari hepfo aho tujya no mu rugo rw'umuturanyi warumbaje rero uti abantu babonaga bati twagiye mu rugo rw'umuturanyi njye n'amasenge n'abana be icyo gitero cyaraje gihita gitwika nyine ibyo bakoze ntabwo nabibonye ariko cyonzi cyo nuko inzu bayitwitse ibindi bahise babisahura barabitwara baradutwite kare baratwika rero twebwe tumanuka kuri urwo rugo rw'umuturanyi munsi yaho twari dutuye yari umugabo witwa Rimwe umudamu waratwakira atwinjiza mu nzu ye nyine itari nini karakazi gatoya twinjiramo duhita ducengera kubera ko twahurudukanye ubwoba iwacu hari haraye n'abantu benshi hari haraye umukaza n'umusaza witwa Salve n'umwana we no ku musaza hari haraye abantu
ubwo nibona rindi mongera ngo ntekere muri cyo gitondo uko twasandaye rero bamwe baciye gutya abandi baca gutya njyewe na masenge n'abana be tumanuka ku umuturanyi wacu n'umupapa witwaga Rini Kayijoka tujya hepfo ariko dusanga we ntahari dusanga umugore we n'uhasi aratwakira adusha nko mu nzu tugumamo mu minota mikeya cyane bamaze gutwika iyo nzu yacu Rini yaraje niho nashaka kukubwira ukuntu nyine twabonye ko ibintu koko bitacyoroshye nyamara kuko twabonye icyo gitero kije ariko ntabwo mutima buriya wari utarabikurura cyane nubwo twari twaraye twumva induru muri iryo joro twaraye twumva induru hakurya ku musozi witwa Ninzi ku Ninzi hakurya twaraye twumva bavuze induru bateye ku musaza witwaga Sebudandi na no kwa murumuna we witwaga niba ariwe murumuna we Kaneziyo cyangwa niwe mukuru we wenda bahateye twumva bavuze ngo witwa Parishoke ngo baramwishe bavuze induru muri iryo joro ariko tukibaza tuti nabaraye bagira gute kuko n'umugabo wa masenge yari yaraye irondo ngo barimo barakumira ngo ibyo bitere guturuka inyamasheke ku murenge wa Nyamasheke kuko twari muri Butambara aza rero mu masaha 11 za mu gitondo we ahita agenda nuvuga ngo ngiye natekeye aba nari nshatse gutekera abantu baraho ariko uwo yari yamaze kugenda hanyuma rero nari nigereye kwa Rini aho warumbajije abaturanyi barebaga gute twamanukiye kwa Rini twibwira ko bari buduhishe wenda inzi gashya ariko tukaza gusubirayo mu minota mike rero umugore atwakiriye uwo mugabo yahisaze arangije arinjira adukubita amaso ahita avuga ngo nta mututsi ushaka mu nzu yanjye ngo wavuze ngo ntagira abatutsi gucumukira ngo nta mututsi ushaka mu nzu yanjye Masenge rero yahise abona ko ibintu bikomeye ahita agira nk'akadangu kuko nyabwo ari n'inzu ubwiwe ngo mvuga ngo ni inzu ishimishije yaraduhishemo yibutse inzu ye ihiye niko mutekerereje kuko yahise ababara cyane ahita mbwira ati dusohoke tugende ntekereza uwo mupapa ndavuga se abivugiye kuko nkwite ake ntitwabitinda ariko arambwira ati twigendere gisohoka tugende sohora abana tugende turasohokana na Masenge n'abana abana bari batoye umwana we mukuru ngira ngo yari afite nk'imyaka se buriya yari afite hari nk'umunani cyangwa irindwi ariko yari afite bane umwe aramuheka nanjye mfata babiri nawe afata uwo ahetse n'undi umwe turazamuka twambuka agashanga gahari tugera hakurya ku musaza witwa Mudage turatambika tugeze ku witwa Muswaga tugeze ku mugabo witwa Muswaga duhura n'umuhungu witwaga Ntoni cyangwa n'Indekezi ni umwe muri abo sinkibuka amazina yabo ariko twarahuye duhuye ahita tubwira urwo rugendo twakoze rwo kwambuka agashanga kuzamuka nta muntu twari twahuye abantu bose ntekereza ko bagabuga hari bari bagiye mu manama yabo ariko nta muntu twahuye twafashe iyo nzira yose tuvuye kwa Rini bamaze kutwirukana no kudutwikira tumanuka mu gashanga turambuka hakurya ku Ninzi tugera ku uwo musaza rero twigiye imbere gatoya hirya gato yo kwa Muswaga duhura n'umuhungu we witwa Ndekezira banza ari Ndekezi cyangwa na Ntoni sinzi uwo ariwe ariko uwo ari we wese Imana izamuha umugisha turahura ahita tureba burya hari ukuntu umuntu akureba ukabona ko hari amakuru ashaka kuguha cyangwa hari impuhwe akugiriye adutambukaho agera nka hariya agaruka inyuma aragaruka arambwira ati se ati murahunze tugiye i Nyamasheke ati reka rero nkubwira ati niba muri abatutsi nimwirirwe mugenda kuko barabica ntimuce no ku Kabeza ati kubera ko hari bariyeri rwose niba muri abatutsi ntabwo muri buhagere ntimuri bunaharinde mwebwe ni murebe ahandi mwanyura ubwo niho nahise ntandukana na Masenge nzamukana umwana we abana be babiri nawe asigara n'umwe n'uwahetse we akomeza iyo umuhanda njyewe nzamuka
harimo akayira kazamuka kakagera ku ninzi neza ku musozi kakamanuka kagahinduka kuri komini. Nzamutse rero nahise ngenda njya ku musaza witwa Gashugi. Tuhageze ahari umukobwa twiganaga we witwa Sumita. Tuhageze rero Sumita aratubona na mama we aragenda azana ibijumba aratuha. Arangije rero aravuga ati rero ni ukuri ntabwo muri bubonaho muca, ntabwo muri bubonaho muca habe na busa, kuko aha hantu hose uri kureba hameze nabi, nta hantu muri buce murahura n'ibitero, mushakisha ahandi hantu mwaca. Ariko aravuga ati njyewe ngiye kubagenda imbere ngende ndeba nimbona ahantu hari nk'igitero cyangwa hari abantu numva tutagira, ndahita ko mpita ko nkimirana ngaruke. Aduha intera rero agenda imbere yacu, turagenda tunyura mu tuyira nyine tw'igiturage, ko hariya ni iwacu urumva utuyira tw'igiturage ntabwo ari kutuyoberwa. Turagenda tugiye kugera kuri komini, hari akayira gaca hirya ya komine gatoya, komine Kagano yahoze ari komine Kagano. Aravuga ati mwe muhagaze, turahagarara. Ariko twumva suprefe ari kuvugira muri mikoro aravuga ngo abahutu bahunze ntibasubire mu ngo zabo, ariko abatutsi batwikiwe ni abarimo bagenda bajye ku kiliziya, bo ni bo mareke bagende bajye ku kiliziya, bagende bajye kuri paruwasi, akabahutu bo ntibasubire mu ngo zabo ntacyo babaye. Ariko abatutsi bapikiwe ntibagende bo bajye ku kiliziya, abahutu bo batashye. Kuko urumva ntabwo nari nabonye bahunga, ariko bishoboke ko harimo abari bahunze nabo bakurikije ibyo babonaga bikuru. Twebwe rero twagize ngo ni mpuhageze, kumbe we yari afite ikindi kintu yitekerereza yenda gukora ariko tutamenye. None uwo mwana Sumita arambwira ati ko tugende, ati ndabona baravuze ko mwebwe muhunga nta kibazo gihari. Ariko wancisha duca munsi ya komine, turambuka tugera ku mashuri, turakomeza duca mu ishyamba ry'abapadiri riri inyuma y'amashuri n'ababikira, turagenda duhinguka mu gikari cy'abapadiri. Ariko we tumaze kwambuka iyo ruhurura yahise asubirayo. Turagenda rero yari umuntu ukazi, we yahise asubira mu rugo, twebwe duhita twisubirira we yahise asubirayo duhita twinjira mu kiliziya. Twageze ku kiliziya mu gikari nyine mu marembo yinjira aho duhungira, tuhasanga abajandarume baratubaza. Umujandarume arambaza ati murahunze? Turahunze. Ati murahunze? Abimbaza kabiri, ambaza ati murahunze? Turahunze. Aranga ngo ubuse ngo murahunze? Ndamubwira ntiturahunze. Ambwira ngo ubuse ngo we muhungire ahandi? Ndamubwira nti ahandi twari guhungira. Arambwira ati ufite iki? Nta kintu mfite. Aransaka kuko abona ntacyo mfite, kandi koko nta n'ikintu nari mfite. Mpita ninjirana n'abo bana twinjira mu kiliziya. Rero urebye neza twebwe ntabwo twakubitanye n'abantu n'isura n'amasura y'abantu, muri icyo gihe ntabwo twakubitanye n'amasura y'abantu cyane, kubera ko urumva byari byarabaye hirya no hino, ariko twe twari tutarakubitana. Isura mbi nabonye ni uwo mugabo watubwira ati njye nta batutsi ncumbikira. Abatutsi ncumbikira. Uwo mujandarume yashakaga yabasubishijemo agatatu, yasubishijemo agatatu. Yego, yaranambwiye ati si uhungira, iyo muhungira ahandi ntaho twari guhungira, ni kandi bavuze ngo niduhungire hano. Arambwira ati ngaho ndinjira. Njya rero twijyana rero mu rupfu neza. Nyamasheke ku kiliziya, ndumva twarahageze kuharara iryo joro. Bukeye mu gitondo tumanuka hepfo mu bafurere, umugabo w'amasenge yakoraga mu bafurere, tujyayo. Ariko tutari twarangiza no guteka ibyo baduhaga, hahita haza ibitero bitangira kuza biturutse hepfo mu matabo.
biturutse ipfu mataba no mu gisheke no mu gikuyu twumva bararashe barashe duhita tubita turongera dusubira ku kiliziya turongera turazamuka dusanga abandi kiliziya turavuga tuti bataza kudusanga ahangaha twenyine okay ntitwari twenyine hari n'abandi b'imiryango y'abakozi babo bari bahari ariko nyine twaratinye turavuga tuti bari baduhaye utuzu tubamo n'imiryango y'abakozi babakoraga mu bafrere ariko turavuga tuti aha hantu niho hantu ngira ngo imbunda ya mbere ngira ngo niho bayirasiye hari ahepfo mu bafrere duhita dutinya rero tusubira mu kiliziya turongera dusubira mu kiliziya hacamo akantu kameze nk'agahenge nyine kutugeze ku kiliziya ntabwo twongeye kumva iyo mbunda ahubwo bwakeye bwaho niho twumvise twaje igitero igitero kiraza ariko abajandarume bari bahari cyari kirimonde igitero se ubwo se narabonye abari babiyoboye kera haramazina yabagazwe abari bayoboye icyo gitero reka nkubwire igitero cyaje bwa mbere sinamenye abantu bakiyoboye gusa twumvise mbunda twumva ibiki ariko sinamenye ngo kiyobowe nande kuri uwo munsi ku bwa mbere na mbere kuko nticyamaze n'akanya abajandarume bari bahari ngira ngo babasubijeyo ntabwo twabashije kumenya ngo kiyobowe nande bakumiriye icyo gitero n'abatutsi bataratangira no kwirwanaho no kugira gute basubaye nk'abakumira icyo gitero bararosamo n'umuntu aho rero bamaze gusubiza icyo gitero bamaze no kurasa Bagambiki haza suprefe nibuke zina ashize haza haje prefe haza musenyeri nde musenyeri Tadeyo ntihinyurwa haza n'abandi bajandarume n'abasirika ni benshi ariko abo nibuka hashize igihe haje musenyeri umusilamu wagiye na za bisesero yitwa nde Yusufu ntabwo yari mu icyo gihe Yusufu yari ataraza ariko yaje nyuma Yusufu igitero cye cyaje nyuma n'uwitwa n'abitwa bapima haje mu bitero bya karundura byo gutumaraho ngewe ndavuga abantu bakomeye narinzi hajemo babayobozi haje musenyeri haza prefe haza suprefe haza burugumestri haza n'uwitwa mubumbyi abo nibo nibuka neza hari mu matariki 16 hari nko ku itariki 16 kuko twahunze ku itariki 12 11 hanyuma 14 batera icyo gitero cyo mu bafurere 15 kiriza noneho ku kiriza 16 hari ku itariki 16 cyangwa 15 naho ngaho ushobora kutibuka neza itariki ibitero nyabitero babigabye ku itariki 17/18 nyuma yuko abo bayobozi bahaviriye yewe baje kuduhumuriza bafata ijambo baraduhumuriza nuko musenyeri nawe aravuga ati rwose nibyo turi kumwe n'ubuyobozi ariko Padiri Obaridi ijambo nibuka yavuze cyane yavuze ngo Padiri Obaridi naguma aho ngaho Obaridi ngo naguma aho ngaho agumane n'abo bantu bagize ibyago Padiri Obaridi nawe ahita afata ijambo aramubwira ati yaba ari ivanjiri nari ngiye kuzira nari kuguma hano ariko aba bantu ni aba leta niyo mpamvu leta ariyo yakagombye kubarinda arangije anamubwira ati ahubwo aba bantu bo barapfa muzababazwe ahita yimanukira aragenda afata kontake afata imodoka ashyira mwabikira na padiri n'abafurateri ntibuka izina rye arabapakira ahita yigendera musenyeri abonye Obaridi agiye ahita avuga ngo ntacyo ndagumana namwe ikizabica nicyo kizanyica araraho ngaho ubwo babandi bandi baragiye nyine bayobozi bandi baragiye ariko musenyeri we iryo joro yaraye aho ariko Obaridi we yahise agenda ntabwo yatinze gusa yaramubwiye ati aba bantu ni aba leta ngewe naje hano mu butumwa bwiza iyaba aribwo nari ngiye kuzira nari kuguma hano ariko ntabwo aribwo ngiye kuzira aravuga ngo musenyeri nawe aba bantu ni abawe kandi ni aba leta kandi icyo mbona cyo barapfa ariko muzababazwe
Niko byagenze. Kiliziya Kinyamasheke bahagabye ibitero bikomeye cyane. Bikomeye cyane nkuko nakubwiye itariki 17. Itariki 17 na 16 ni amatariki mabi. Tudashobora kwibagirwa. Ni ukuri kw'Imana. Amatariki mabi pe. Hari igikorwa cyakoze cyo kubakiza abana n'abakuru. Cyabaye nko ku itariki. Bera babatiza. Babatije abana, bashyingira abatari bashyingiye. Urebye, umusenyeri we mbona yaraza umugambi. Yaraza umugambi uhari. Musenyeri, musenyeri niwe wabatije. Musenyeri umenye ari sefe. Ni sefe. Ndabatije ko musenyeri yarahari. Babatiza nyina kuri uwo muhango, babatiza ashyingira adashyingiye. Mbese mu mutima we. Yaraje abari bahuriye kuri paruwasi ko akoze igikorwa kuri ibyo. Oya, ntabwo twari kumubaza. Se twari kumubaza. Se byonyine n'ubu ngubu kugera kuri musenyeri se wapfa kumugeraho kubona? Urumva ntabwo twari kuvuga ngo umusenyeri ngo urakora ibiki ngo ni ibiki abantu bagarukira imana abana barabatizwa byarakozwe se ibyo byarakozwe abana barabatizwa abadashyingiye barashyingirwa mbese amasakramentu yose turayahabwa ariko mu by'ukuri nubwo twabirebaga ariko njyewe ndavuga njyewe burya abantu bakiri batoya ntabwo bakunda guha agaciro ibintu ariko basaza bo barabibonaga ariko njyewe nabonaga ari ibintu biri burangire sinegeraga mbona ko biri bukomere cyane aha igihe kiragera ngo iyo amagara aterewe hejuru na samari ku giti cyawe wasamye yawe yagiye aho ugiye ugatatana na banyagasenge ababyeyi abavandimwe buri muntu agasigara acunguza ubwire pani wetu tahuriye ku kiliziya ariko abandi bana bose twarahahuriye rero bambajije mu kanya kashize ngo ibitero si musiga bya kwitariki 16-17 habaye ibitero bikomeye bikomeye cyane kugeza aho utakibasha kubona ngo umwana ari hehe mama ari hehe papa ari hehe kuba araduteye badutera batuzindukiye mu cyakare kare urumva twatumaze nk'iminsi imwe cyangwa itatu ku buryo ngiye mu ishusho ntazibagirwa nageze ku kiliziya urumva ku ishara byari byarabaye kera tariki 9 byari byaratangiye kuba ni 11 njyewe mpagera urumva ko tumenye ko abari bavuye ku ishara bari bamaze iminsi itatu niboneye n'amaso yanjye ishusho idashobora kumva mu maso nawe umugabo twabuze imana witwaga Timote kubera inzara arapfa kurahera ibyo bintu ni ibintu ndashobora kwibagirwa ubwo rero ku iyo tariki batuzindukiye urumva hari nk'abantu bamaze kunamba urumva baraturanzitse kwari nko kuturanzika baciye amazi yazaga ku kiliziya nta biryo byari bihari ababikira n'abapadiri baragerageje mu minsi ya mbere baratugaburira bagera gute icyo gihe rero kigeze bari bameze nk'ari uguhuhura abapfuye n'ubundi abantu bamaze iminsi itatu batanywa amazi batagira ikintu bashyira mu nda ubundi ni kwari nko guhura badutera rero batuzindukiye neza ariko mu ijoro haje umudamu uvuye ku ishara niba yaritwaga Mukantagara sinibuka izina rye ariko yari atuye hafi y'icyahoze ari segiteri irambira isura ye njya nyibuka araza mu gicuku aratubwira ati reka mbabwire nimushaka umuntu ufite aho guhungira agende kuko inama yabaye ko nta muntu n'umwe ushobora kurara ahangaha nta muntu n'umwe ejo uzarara ahangaha abagabo rero bari batangiye nko kwigabura amatsinda y'ukuntu baza kwidefanda ariko ku iyo tariki barazinduka kare umva barazindutse batangira batugabaho ibitero urumva kiza hose hari hanyanyagiye dutangira rero kwiruka
ukiruka ukagana hari ugakubitana n'igitero ukagana hari ugakubitana n'igitero ukagana hari ugakubitana n'igitero ebana bakoze ikintu kitwa kwica bari bisha abantu uwo munsi barabica barabica natwe twirwanaho ufashe mabuye tubadamu bagasigara bahonda mabuye abandi bakajya kuyatera ariko urumva barayatera n'umunaniro barayatera n'inzara nta ntambaraga kugeza ku mugoroba bumva barananiwe ariko umugoroba w'itariki 16 atahari bumva barananiwe barataha ariko hari ikindi kintu icyo gihe kuri uwo munsi haje umugabo witwa Tanazi afata abana bi babiri ahita basohokana abasohokana arabajyana ni ukuvuga ngo abari bafitemo abantu b'abahutu baraje barabatwara ariko uwo nabashije kubona n'uwo nguwo kuwo munsi rero hapfuye abantu benshi cyane benshi cyane umugoroba ubugeze barataha baraje batwika abantu bari bari munuza bari bari ku mugikari babasuka esanse abandi wakwihindira hariya bakaba guteye amabuye bakaba barakurasha des uwo munsi wa mubi burira rero bumaze kwira des iminsi ya mbere yemibi cyane ni iminsi ibiri tariki 16 na 17 ahantu wa 18 ni amatariki atatu yambereye mabi cyane kuko ayo matariki yose uko ari atatu nari impari njye nari kukiriza iki intambara yarangiye no guhamba abantu mu myobo njyewe nari nkiri kukiriza iki ntabwo nigize mpavu twe twari abantu 8 twari abantu 10 ni njye njyenyine bose bararangiye nabo bamasenge bararangiye nabo nahunganye bararangiye bagwe ku kiriziya Kinyamasheke gite wenda singe shenje umuntu ariko burya niyo umuntu atareba arakabakaba cyangwa akagira ariko ngiye narabyiboneye noneho icyo niboneye n'amaso yanjye musenyeri yaratubwiye ngo ikizabica cyo kizangije reka ngiye ngumane nawe umva arangije akora uwo muhango wo kubatiza no gushyingira no gutanga amasakaramentu ya nyuma nko gutanga amasakaramentu ya nyuma bivuze ngo hari umugambi neza yarazi hari icyo yarazi kigiye kuba ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu byari bimutunguye hari icyo yarazi kigiye kuba kuko ntabwo umuntu yakwiha pene yo gutanga amasakaramentu niki atazi ko hari ikintu kigiye kuba ikindi yatubwiye ati kizabica nicyo kizanyica nicyo kizabica ariko ndagutangariza ko mu gitondo cya kare agenda nta muntu yasezeye nta muntu yabwiye ko ajyanye twamenye gusa ko hari abafurere yajyanye kandi ko bamaze kubicira ahitwa Kinini ntabwo twari twanabimenye ntabwo hapfuye abafurere ni babiri se ni babiri gusa oya ntabwo nibuka abafurere bari bangahe imodoka ya musenyeri hapfuye abafurere Giyome ntabwo nibuka neza amazina yabo ariko ari abafurere yari ajyanye bapfiriye bapfuye abajyanye agarukwaho no mu bitangazamakuru mwebwe nk'abantu b'inyamasheke bamutangaza reka nkubwire wa muntu ntabwo yitwaye neza yatubereye mubi iyaza kutubwiza ukuri
akavuga ati rero wende umuntu aba yarashatse ntabwo abantu bari hamwe ntabwo abantu bari hamwe bapfa kimwe n'abatatanye abantu iyo batatanye ntabwo ntabwo babasha kubica nkuko bari kutwica iyo tubwiza ukuri akavuga ati nta buhungiro buri hano ni mugende mushaka ahantu mugende nime muri giye yaragiye guhaguruka yavuga ati igende ikindi yari kumwe n'abajandarume yarafite uburenganzira bwo kurengera bari abafurere yaratwaye ariko ntacyo yakoze igikurikiyeho cyane tubabaje kinababaje cyane uzi kugira ngo bakwicane abafurere abihaye imana ushinzwe nurangiza uti imirambo yawe aho ngaho wigendere ntubahambishije ntunayiteruye nguje ngo yijyane ntu akabata ku gasozi akigendera uwo muntu uretse no kuba yarihaye imana yagombye no kuba umunyarwanda cyangwa ufite umutima wa kimuntu ntabwo wabona abantu uretse nabo ngabo bihaye imana bari kumwe nawe ntabwo wabona umuntu bamwishe yari umuntu wawe nubwo yaba atari uwawe ngo nanirwe no kumushyirishaho akenda umushyireho n'umwenda urebe n'amaherezo y'ibyo bintu ariko we niwe wari ubajyanye ngo arabahungishije baramamwatse da avuga ko bamumwatse barabishe yari afite abajandarume bari kumwe nabo yagombaga kubabwira ati bariya abantu mubabuze niko bivugwa koko ntitwari duhari ariko ikigaragara cyo ni umukino kubera ko hari abajandarume bari bamurinze hari abajandarume bari bamurinze bajyanye nawe abo bajandarume se nimba barajyanye nawe ntabwo bari bafite itegeko ku baturage mbese babwiwe n'iki ko byonyine no kubona musenyeri byari bihagije ko ntawe ushobora kumubaka yanarangiza akabata ku gasozi bamaze gupfa intumbi zabo ntanategereze ngo arebe nta bumuntu yigeze agira ikindi ubona ko nyine ari umugambi yarazi ni umugambi we yarazi rwose umuryango w'abantu icumi usigara wenyine waba waramenye amakuru y'impfu zabo ku bintu bitandukanye papa we bamwiciye ku ishara ariko abandi bo baguye ku kiliziya bose nanjye nari mu kiliziya ariko nta wibuka nk'isura uvuga uti we nubwo yapfuye namubonye ari mu bihe bye bya nyuma cyangwa se umuntu nabonye ari mu bihe bya nyuma ni mama na mukuru wanjye n'umwana wacu mutoya barambonye nabo kuko muri icyo gitero cyaje ku munsi wa mbere icyo gikaze cyo ku itariki 16 cyangwa 17 tariki sinibuka neza ariko ni hagati ya 16 na 17 icyo gitero cyaje we yapfuye mu gitero cya mbere mama rero naramubonye bamusogose hari ahantu hari inzu ababyeyi bari barimo bafite abantu batashoboraga gutera amabuye no kugera gute aho rero niho yari ari bo babishe babasogose babateraguye ibyuma aho ngaho bari bari noneho rero kubigeze ku mugoroba interahamwe zitashye twakoze akazi ko kujya gushaka abantu bagihumeka bakirimo umwuka mukuru wanjye nubwo we bari bamurashe mu nda ariko yari akibasha kugenda bari bamuziritse igitenge mu nda yari yiziritse igitenge mu nda mukuru wanjye yitwaga dorosera mukampogazi niwe waje arambwira ati ngo tujye guterura mama ati bamwiciye hariya ndagenda rero turamuterura tumwigeza hafi ku kabaraza inzu iruhande rw'inzu y'ikibeho nyine tumurambika aho ngaho umwana we muto we yari amaze gupfa n'ubundi ntacyo twari kuba tukiramiye genda uwa kabiri ntacyo twari kuba tukiramiye twaramwihoreye duterura mama tumushyira aho ngaho hanze noneho sinzi ukuntu yaje kundeba yubuye amaso gato arandeba arambwira ati se uri muzima ntahantu bakurashe ni nawe ntahantu bakomeretse ntiwoye ati jya kwihisha ndamubwira ntariko mama nawe uzi ndihisha he ati genda wisheho umura nta kintu uzaba ati aho ngaho niho naboneye n'umwana wa masenge muri babandi nari najyanye bamurashe bamutwitse mutamuterura
nawe mushyira ku ruhande arambwira ati ndashaka amazi ati bantwitse atari ku Imana izaba hano niho naboneye umudamu w'umugabo witwa Kayonga witwa Teresa n'umwana we w'umukobwa witwa Bernadette babatwitse bikomeye cyane ariko warumbajije abo mu muryango nabonye ni mama na mukuru wanjye n'uwo mwana wa Masenge twari twahunganye twa Mutoni urugendo rw'ubuzima rwaragukomereye cyane ku myaka ufite muri 94 warutaga uyu munsi warutaga uyu munsi se cyangwa turangana wari umwana wa kabiri ariko ndamuruta si ntabwo ariko sinanabimenye cyangwa turangana turi mu kigero kimwe urya nubajya bavuga ati uyu mukobwa niwe wagiye aragaruka nasaga na mama niko nibaza hari ibintu byinshi bye nibuka ngatekereza ko twasaga mukuru ariko sinekereza ko aragaruka bose numva mbibuka bose numva mbibuka numva ntawe ntibuka bose ndabibuka njyewe nakubwiye ko nari ndi kwa Masenge ariko nabo twahuriyeyo bo buri nakubwiye gitangira ko intambara zabanjije aho ngaho kwishara abantu bahazi barahazi ruswa ameze nk'ikizimba niho mudenge akomoka urebye aho hameze nk'ikirwa ho intambara zarahabereye hageze inyamasheke ku kiriziye hageze abagabo bake cyane bagabo mbarwa abenshi babiciye hariye twari dutuye ku musozi hano twa kurugasa n'ubu ngubu hageze nta n'inzira ahubakwa cyakora nahabonye poste de sante ubu ngubu ariko ni ahantu hanini cyane hatagira umuntu n'ubu urahatura rero kuva nko kwishara ugera ku kiriziya y'Inyamasheke buriya hari nk'ibirometero nka bitanu hari ibirometero nka bitanu kandi bo ukuntu bageze Inyamasheke ubwo ni imodoka ya komine amakuru mfite ni imodoka ya komine yagiye ivuga ngo abagore batarapfa n'abakobwa nta kibazo nimuze tubahungishe tubajyane Inyamasheke urumva ni agakino n'ibintu bari bazi bari bavugaga bati nabo tubarangize abagabo bapfuye ariko reka tubajyane nabo bajye kubarangiza tujye kubarangiriza nuko rero babafakiye iyo modoka babageza ku kiriziya y'Inyamasheke ku buryo n'uwari wihishe yahise avamo aravuga ati yo ubwo batukijije batugejeje bagiye kutujyana kuri paruwase nta kibazo n'uwari wihegenyetse ahantu bavugiraga muri mikoro umuntu wese agaturumbukamo akagenda akajya muri iyo modoka niyo makuru nuko byagendekeye abantu bavuyaga mu misozi nahe hose nicyo cyatumye abantu benshi baza birunda Inyamasheke none se uwo munsi musenyeraza nabo bamubumbye n'aba suprefe n'abande uzwi uwo munsi bavugaga ko Obarida afite imbunda ko ngo afite imbunda ihari bakajya kuyishaka ntibayibone rero nta abatutsi nta mbunda bari bafite nta zari zihari rwari urwitwazo uko nyine ikintu cyose kigira imbarutso bumvaga sinzi nicyo bikangaga ariko hari ntekereza ko nyine bagiraga ngo bazamure umujinya w'abantu b'abaturage ugiye kumenya ko umuryango wawe utikiye ryari ko wabimenye mu munsi umwe wemeye nyuma ya jenoside utangiye ko ntutababona batangiye kumenya ko uri kwirwanaho nkawe nka Beatrice uvuga uti ntacyo ndamira nta mama uri inyuma nta data
harya ryari reka nkubwire reka nkubwire tariki igitero kisimusiga cyaziyeho bakaruha bagataha abona ko mama baye nkabona ko muri umuna wanje nkabona ko mbese uko cyagenze nahise menya neza yuko nta muntu uri burokoke ku munsi wakurikiyeho rero haje igitero gisohora abantu cyica abantu bose bari mu gikari cy'abapadiri kirabica kirabica hari ijwi ntajya nibagirwa igihe imodoka sinzi yari iyandi ariko iyo modoka nkora nyumva mu mutima wanjye kuko umunsi wakurikiyeho usimusiga yarazindutse cyane saa kumi n'imwe iraza twumvira hinze ba baraje baririmba za ndirimbo zabo ye tubatsembatsembe ye tugire dute ibintu nk'ibyo ngibyo nawe urazizi baraza batangira kwica nyine binjira gusonga yamira ba bantu twari twasohoyemo twarabasohoye tubashyira kutubara abantu bajyana mu kiriziya mw'imbere turafunga hanyuma bareba abandi bantu bari bari inyuma ya kiriziya mu bikari hehe hose bakiri bazima n'abagifite imbaraga batangira kubica barabica bigeze nka saa haza byari bigeze nka saa tatu noneho baravuga ngo abagore n'abakobwa bari mu kiriziya nibasohokemo ntacyo babatwara niho rero abantu bamwe bakinguye bakinguye abo bakobwa n'abagore ngo yewe barasohotse nta kintu bari bubatware babicaza hanze ariko njyewe ntabwo nabasohotsemo uko basohotse njye sinabasohotsemo naratekereje umutima urambuze pe umbuza kubasohokamo nigumira aho ngaho nigumiramo mu kiriziya barasohoka rero babashyira hanze reka nkubwire bamaze kubasohora hanze babicaje imbere ya kiriziya barabanje barabyina bababyinira ziriya ndirimbo ye tubatsembatsembe ye tubagandagure indirimbo yose ibaho ishyaka n'isederi ndagatora mamwanzi n'umututsi mbese babica mu mutwe barabica kwa kundi babanje kubica mbere hashize nk'iminota nk'ingayo bamaze kubona nyine ko babashyikiriye batangira kubica umva barabishe barabica twumva pa njye urumva nari ndimo imbere ariko nanjye numvaga ko yari isaha iri burangere ubundi hari hasigayemo nk'imirambo hari hasigayemo imirambo mu kiriziya kuko bari bakomeje batera amagarenade bayakubita bakayohereza mu birahure bya kiriziya bagateramo byari byose bari babizi neza ko abasigayemo n'ubundi ntabo nubwo bari bakirimo abo ba mudenge sinzi nimba yarasohotse mu ijoro rya mbere cyangwa niba yarasohotse mu ijoro rya kabiri ariko bari bazi ko ibyo ari byo byose abantu batikiye abasigayemo ari abo basohotse ariko bari banabonye uburyo bwo kwinjiramo nta ntumbuza nta cyari gitangaje njye rero ukuntu narokotse se koko buriya rero ntihagira umuntu ugusobanurira ngo narokotse gutya azaba akubeshye ni ibintu nawe ubwawe utakuruza umutima ngo uvuge ngo narokotse gute ntabwo sinavuga se ntabwo nta n'imbaraga se nari mfite iyo minsi yose umuntu atarya iyo minsi yose wirukanka iyo minsi yose ufite ubwoba iyo minsi yose abantu bawe bapfuye wabibonye ko bapfuye iyo minsi yose wavuga ngo narokotse nte ariko reka ngerageze muri iryo joro ry'umunsi wa kabiri hariho umwana umwe w'umuhungu witwa Robert w'umugabo bamwitaga ni mukuru wa Kayitani yitwaga Piyo yakoraga mu bapadiri oya yari umututsi ntabwo yari umuhutu ariko yakoraga mu bapadiri uwo mwana yabonye tukirimo arambwira ati ngwino nkwerekane twihisha ngwino nkwerekane tujya kwihisha ngwino tujyane duca dusohokera mu gikari umumama witwa Kamutako dusohokera mu gikari turagenda duhita gushaka kujya mu masiteri y'inka yari ahari ariko tubona n'uko yajyamo bari buyatwike
cyangwa akadusangamo aranga toya tugende turagenda tujya mu gikoni cyabo gikoni cy'abapadiri hari ahantu kuri plafo ariko plafo nuvanga nimba nuko nuko tabona winjiriraga nka hano ukajyamo hariya akaba akantu kameze nk'akarya nk'akadirishya tukagafunga ariko hanga hatwinjiriye nta plafo yari irimo hari harangaye inzu z'abapadiri zikuri ndende cyane hari harangaye hatwinjiriye ariko tukajya muri plafo y'iyindi nzu hirya y'iyindi nzu urumva we yarahazi neza afata ikintu cy'akabati rero cyari gihari cy'akabati cyabaga mu gikoni nyine hambwa ati tucyuririraho arabanza ajyamo aranzamura twinjira muri iyo plafo turangije turakinga tubamo turaramo bukiye mu gitondo cy'undi munsi tariki 18 hari cyangwa 19 interahamwe ziraza yica n'abandi bantu hakuri hari hakiri abantu buryo nubwo nibwiraga ko ari njye ndokotse njyenyine ariko hari hakiri abantu kuko agira gutyo ukumva ngo ye ngo runaka baramuvumbuye bakamwirukanka runaka baramuvumbuye ukumva baramwirukankanya ariko twari udusigisigi mu by'ukuri abenshi bari bapfuye cyane nuko tugumamo rero twamaze nk'iminsi itatu iminsi ibiri cyangwa itatu twamanutseyo ku itariki kugira ngo 20 niho twamanutse ku iparafu tumanuye n'iki rero byageze nko mu saa 8 cyangwa saa 9 samamu ubu ntitwamenyaga ngo bwakeye cyangwa ntibwakeye twe twari ku iparafu twumva bavugiye muri mikoro baravuga ngo abantu mwese nimuve ku mabariyeri niho twamenye ko hariho n'amabariyeri hafi aho ngaho nimuve ku mabariyeri muze mu nama leta yabageneye agahimbazamusyi oya yarababwiye ngo bavuze muri mikoro ngo abantu bose nibave ku mabariyeri ariko ubwo bari bamaze guhamba bari bamaze guta mu byobo abantu bose bari bishwe babata mu byobo bari biriwe babata mu byobo bamaze kubatamo baravuga ngo abantu bose nibave ku mabariyeri bazamuke leta yabageneye agahimbazamusyi k'ibihumbi 200 leta yabageneye agahimbazamusyi k'ibihumbi 200 tumaze kumva rero ko bariyeri zari ziraho ngaho zahavuye niho twamanutse niho twamanutse ariko se hariya aho hantu hareshya gutyo bize ngo kwamanuka byo ntibyatubereye ikibazo n'inzara n'iki cyose byago byari byose yarabanje aramanuka asakuma ibintu by'ibyenda byari biraho ngaho arangije arambwira ati nage nawe ndina kuko kakabati kuririyeho bari bagatuzi cyangwa tukiri mu kwa kane operasiyo zose zakozwe mu kwa kane mu cyumweru kimwe ntabwo zarengeje icyumweru operasiyo zo ku kiliziya i Nyamasheke zakozwe mu kwa kane wagisohotsemo icyo gihe nyine nagisohotsemo icyo gihe muri ibi bihe tubaza ibibazo bimwe na bimwe binakomeye no kubisubiza ariko ni ukugira ngo abakiri bato bamenye ubukana bwa jenoside ari nayo mpamvu bavuga bati impamvu umukuru w'igihugu n'isi yose n'abanyarwanda bavuga bati uyu munsi ni umunsi wo kuzirikana abatutsi bishwe muri 1994 ntabwo ari kenshi perezida Kagame ajya ku rwibutso rwa Gisozi keretse imwe mu matariki adashobora gusibaho ni itariki ya 7 Mata cyangwa se haje undi mushyitsi wo ku rwego rwo hejuru uri mu nzego z'ubutegetsi urusura nabwo kandi arusura kubera amateka ya jenoside wari ufite imyaka 18 18 ku mwana w'umukobwa n'imyaka mikeya n'ikintu kidakunda kuvugwaho n'abana b'abakobwa barokotse bari bakuru cyakora benshi bagize amahirwe bararokoka ntanu basagariye mu buryo bwo kubafata ku ngufu ariko ntabwo ari nanone ntabwo twavuga ngo ntabafashwe ku ngufu ntibabashije gukira gute ibisare byari bikeneye ni ahantu hafite umwihariko ukomeye uzabicunge neza nta bapfakazi b'abatutsikazi uzahasanga uretse aba bahutukazi mbese Nyamasheke hagira hafite umwihariko wawo n'abo basambanije ntabwo babaretse barabishe
none buri nyamashike nahandi hantu ntabwo ari ahantu wavuga ngo byibuze nahandi barabicaga okay sinababonye ngewe gusa uwo numvise namwumvise nange nihishe ndahantu kuko byabaye rugendo rurerure ariko uwo numvise namwumvise gutyo bamuvumbuye numva ranabya bashaka kumufata biranga kugeza ubwo wamwishe ariko inyamasheke nababikoze barabikoze barabikoraga ariko bakanabica ntabwo abantu bapfuye barokotse ntabwo umuntu wasambanijwe yarokotse baramwishe uretse iyo minsi ibiri cyane yabereye ku kiliziya ni minsi mibi birwanyeho ku munsi wa mbere ariko ku munsi wa kabiri wo kubica abantu bari bashize bari bakomeretse abandi ari intere abandi ari abantu nyine n'inzara mbese birwanyeho nk'iminsi nk'ingahe urumva hari udutoroshuma twabanje kujya tuza twatundi na kubwiye mbere tugitangira aho birwanagaho n'abajandarume bari bagihari badufasha ari ku iminsi ibiri yahariye yabaye iminsi mibi cyane ariko niyo minsi rero njya mbona yambereye mibi nkubwire hari umuntu njya nibuka umuhungu umwe w'umusore witwaga twamwitaga Gudiri yari wo ku ishara nawe Gudire yarandutaga cyane yari mu myaka nka uko mudenge angana ubu oya icyo gihe yari afite nk'imyaka nka 27 cyangwa n'8 yari mukuru Gudire ndamwibuka cyane yari umusore cyane ubundi nkibuka Bernari ubundi nanone twacitse intege cyane Obaridagihari twabonaga ibintu buhari ariko nka Kalisa Bernari turamwibuka cyane yagiraga morale ariko cyane ku rugamba twibuka cyane nibuka cyane ngewe o Gudire yari afite utuntu kudukombe twavuyemo tw'udusaradine yatugiraga gutya rero natwe kuko tukajyana ni grenade cyane ko saradine se twe twari tunazizi cyane ntabwo twari tuzizi cyane ariko n'utwo dukombe yari afite iza tubona afite ukuntu akagira gutya ukagira kuko ngo ni grenade akiruka cyane aya cyiciro cya mbere ntabwo ariho yapfuye nibaza ko aho baje kumwicira sinahamenye nakubwiye ngo nimba yaraguye mu kiliziya nimba yaraguye hehe sinamenye neza ahantu yaje kugwa ariko ku ntambara ya mbere tugifite imbaraga ndamwibuka cyane ahandi hantu nacitse intege cyane nkabona ko turi bupfi nabonye umukobwa w'umugabo witwaga Kabahaya yari afite ahantu yari ari noneho aza gusimbuka mu idirishya ashaka kwirukanka ngo ajye nka mbese ntitwa dufite aho twirukankira kuko wasambiraga hari ukabona barahari wagaruka hantu ugakubitana nacyo wakongera urumva bari badukubiye mu gikari cy'abapadiri nta hantu ho kwirukankira ahandi hari bamaze kudusakiza bigeze nko mu isaha ya 8 bari bamaze kudusakiza neza abantu bari kwirukanka bamanuka babandi bateraga amabuye barangije abagore bahundaga babamazeho nka 8 uwo mukobwa asimbuka idirishya yari umugabo witwa Kabahaya yari umukobwa mwiza ni ishusho nayitajya imvamo asimbuka mu idirishya twe twari duhagaze nk'ariya tureba asimbutse ahita akubitana n'interahamwe isa nk'iyamwiteguye amukubita icumu ahita agaruka yegama ku gikuta nayibonye n'amaso ndavuga nti turashira kabaye turapfa iyo foto ye ntijya imva mu mutwe ifoto y'uwo mudamu wa Kayonga yahiye ahantu hose ntishobora kumva mu maso ifoto y'uwo mwana w'amasenge yahiye mbese hari amafoto atajya buriya abo bana nibakubwira gutyo
ntukaje ubarenganya buri kintu tabayemo ushobora kumva bakivuga ariko ukagira ngo ni inkuru buryo inkuru iratuba ariko niba ashaka nibajye batubirwa kuko ngiye ubamubwira nkanamuhamiriza nkambwira ngo twitware umunani hasigara ngiyewe ngenyine abakwiye kubyumva kuko niba atabona twari 10 hamwe na papa na mama niba atabona umuvandimwe wanjye ntabone papa ntabone mama ntabone yagombye kumva ku iyo nkuru atari imbarirano ikindi natwe icyo gihe hari intambara zindi zatubanjirije ariko ntabwo twabikururaga ngo twumve ko bari bwambara isura nk'iyo twababonanye ntabwo twabitekerezaga ariko nyine ubundi barabitubwiraga nk'ubwo nagiraga ba data wacu bari barahungiye muri Kongo babaga muri Kongo kumbwira ngo ucyatumye bahunga bakaba bari hariya ni ukubera intambara yo muri 73 cyangwa 59 ntabwo nabihaga agaciro namvaga nyine ariko se kuki batagaruka sinabyumvaga cyane ariko uwo munsi ibyo niboneye n'amaso ni ibintu bikomeye cyane ntakwifuriza n'aba bana bacu ko bazabireba cyangwa bazabibamo se uwo babazwa nde koko cyakora mbona ko babazwa ubuyobozi bwari buriho nabaruharwa bari bayoboye ibitero nyine urumva ngewe ubona bashije kumenya cyane ni mubumbyi na se wabeza na base wabeza gose wabeza we nundi yarasanze afite urwango hari nk'abana babasura ajya gafungisha akabakubitisha rero hari abantu bari bavi Yusufu yaje ku gito niwe wazanye icyo gitero cya nyuma cyo kurangiza abantu icyo gitero cyo kurangiza abantu we n'uwitwa Pimo Yusufu ntabwo twatumuzi twe ntabwo twari tumuzi twumvise ngo ni igitero cya Yusufu ariko nta nubwo twari tumuzi twebwe Yusufu si uw'inyamasheke Yusufu ni umunyabugarama ubugarama bwo ni Rusizi yahoze ari komine Bugarama ariko ubu ngubu yabaye Rusizi ni ukuri Yusufu nabakubwira ko yavukaga Nyamasheke wenda yarahavukaga ariko ntiyahabaga ntabwo rero twari tumuzi ariko amakuru tubwira ko igitero cyabashije Nyamasheke ari cye cyaje bagihuruje kiza gutanga uwo musada ngiye mbona ko Musenyeri yaraze amakuru yose yarafatanije umugambi n'ubuyobozi cyane rwose burya uwo muntu yaravuze ngo ikintu cya mbere ni amakuru iyo umenye amakuru ntuyatange mabi kandi yagirira nabi umuntu ntuyatange kandi uri umuntu wa Nyagasani buriya niyo ataza kuba Musenyeri akaza kuba ari undi muntu twareba umukeka ikintu ariko nka Musenyeri kumubona aje twabonye ko hari icyizere cy'uko turi burokoke ni ukuvuga ngo hari icyizere abantu bari bamufitiye cyatumye bumva ibyo aribyo byose ubwo Musenyeri bari abantu bayobowe na Musenyeri kuko ubuyobozi bw'abantu bari batangiye kubutakariza icyizere ko abantu bari bapfuye bareba ubuyobozi bureba abantu barisaga nko batangiye kubatekereza icyizere noneho rero kubona iyo team iri kumwe irimo Musenyeri na Obart wacu twatumaranye iminsi areba ibiri kuba hirya no hino arwana ku bantu agira ati twumvaga ko nta kibazo hari ukuruhuka kuje ariko Musenyeri yabaye mubi sinatinya kumwita umugome ni umugome rwose abantu bari ku ruhembe rw'umuheto mu bantu bari ku ruhembe rw'umuheto rwo kurimbura Nyamasheke na warimo naho ndabona namugura asemba basi kuko kireka niba ari ahandi ariko Nyamasheke nzi ko simbizi nzabaza ba Mudenge mbaze na ba Kayitani ko hari uwabasabye imbabazi ariko ngewe nta wazinsabye uhagaze he ku kintu cy'umwe n'ubwiyunge umwe n'ubwiyunge umuntu yagusabye imbabazi urazimuka kuko no kurokoka natwe ni imbabazi z'Imana kuko umuntu uzakubwira ngo nararwanye ngo ukurindaho nsinze atari imbabazi z'Imana zonyine n'ukunesha kw'Imana azaba kubeshya ariko ubumwe n'ubwiyunge iyo umuntu akwiyunzeho ntabwo wareka kumuha ntabwo wareka kumuhimbaza aho kitse ku icyuma akunda kuvuga ko batajya gusaba bataba ari bajya gusaba imbabazi ababahekuye bakabagira ipfubyi imburagihe ko ari bo bagateye intambwe bakagasaba imbabazi ntabwo tuzajya gusaba imbabazi abatazi gusaba
iyo bavuga nko kubabarira ntabwo tuzababarira abatatu sabyizo mbabazi ntabwo tuzajya gutanga imbabazi mu kirere kuba uyu munsi hari ubukangurambaga bwo gusaba imbabazi cyane cyane mu magereza ubyumva nk'umuturage ariko nibyo nibyo gusaba imbabazi nibyo ariko umurescapé umuntu mukeye akaba ari ugenda agatera intambwe yo gusaba imbabazi ati rwose nubwo utazisabye ndaziguhaye ariko rero hari ikintu kimwe nanone ukwiye kumenya gutanga imbabazi ni kimwe burya bibera mu mutima njyewe nshobora guha umuntu imbabazi ntazimuha rwose atanazinsabye nkavuga kandi nkanjye njye naranazibahaye nta kibazo afitanye ariko noneho gutera n'intambwe noneho ukamusanga ukavuga ngo njyewe nguhaye imbabazi nabyo ni ikindi uwabibashije kubikora ni ubundi butwari ariko utarabibasha ntibagire ngo ntabwo yazitanze kuko kubana n'umuntu mu mutima ukamutuza mu mutima ugahora wumva umwijunditse biragatsindwa burya bigutera umubabaro usaza mbere ye aha wari umukobwa inzozi z'abakobwa nyuma ya jenoside ko ari ukurongorwa n'abasirikare egare b'inkota wowe ugeze mu gihe cyo kurambagizwa inzozi zawe zari izihe wumvaga warongorwa n'umuntu uretse ko nta n'icyizere nari nifitiye numvaga ntahari numvaga numvaga buriya hari ibintu umuntu atekereza kubera ko ahari ariko njyewe kubaho kubanza kwakira ko mpari byarangoye hanyuma no kujya gutekereza abo bagabo buriya nabwo ni ukumva ubwo buryo wateye intambwe wagiye mu kindi cyiciro ariko kuri njyewe ubwo byaje ryarira byaje nko muri 1998 niho natekereje ko wenda byabaho ariko nabwo ntabihaye agaciro nashatse mu 2001 n'umusirikare wa korongo yari we nawe nizo zari inzozi zawe ntabwo zari byari byiza kubona inkotanyi byari byiza ndetse wumvaga ari n'igitangaza njye kwanza nararokoka najyaga ntekereza ko ari njye njyenyine uriho nkabona nanifuza kuzabona umuntu agenda mu muhanda adakebaguza atavuga ati baranyica atavuga ngo ibi n'ibi ubwo rero noneho kumva ko hari ubundi burinzi bariya bantu musangiye bakumva bakwakira hari umuntu ukwakira hari umuntu mbese buri bukebaguzwe kubera ko uriya muntu ari hariya mbese byari umunezero bakunda kuvuga ko abantu babiba ku giti cyabo nta n'ikibazo ahubwo inshuti zabo nizo ziba zarasiti uri kukurambagiza ni umuhutu ndetse ni umututsi icyo gihe byari byoroshye ko umuntu ashobora gutera ku mukobwa w'umututsi we wakutuye reka nkubwire unabyumvise wakumva ko ashobora kuba afite ikibazo mu mutwe wari kuvuga uti afite ikibazo wari kwibwira ko afite ikibazo ntabwo byari byose mu yandi magambo kuba uyu munsi hari umwana ukomoka no ku babyeyi b'abaresikape ushobora gushakana n'umwana w'umusore wiganye ariko badahuje ubwoko hari icyo bishobora gutwara sosiyete uyu munsi oya ntacyo byayitwara buriya twebwe icyo gihe n'ubwo ibikomere byari bikijojoba ntabwo byari byoroshye ariko iki gihe cya none nta muntu ukwiye kuba acyubakiye kuri ayo mateka cyubakiye kuri iyo ni amateka adasibangana ariko nanone ntabwo wabuze abana ntabwo abana bakundanye ngo babwire ngo kuko atari iki ngiki ngo yishake uwo muntu ariko barabibaza atugiye kurongora igiki ntabwo twaza batugiye kurongora umuti uwo mukobwa ni igiki ariko sinababuze ni ukugwingira ni ukugwingira cyangwa ntabwo wababuze
nyuma jenoside wapfuye ariko nyuma gatoya warukimbaza ngo umwana w'umukobwa urongorwa n'umuhutu cyangwa se umuntu aha n'abatutsi barongora abahutu kazi barongora abana b'abahutu ni bo bakababaza ni igiki ugiye kurongora ngiye ikintu namubwira reka hanze bajye bavuga ngo abakobwa bundi banareba no bikundira amafaranga iyo myumvire nayo ndashaka ko nuko batanyumva ariko ibyo byo ariko ntabwo ariko yakagombye umwana w'umukobwa kimwe cyo ni umunyarwanda ndabyumva ariko si byo nta nubwo ariko byakagombye kugenda ntabwo abantu bashakana kubera kuri afite amafaranga kuko ntibitanga umunezero abantu bakagombye gushakana kugira ngo bafashanye bagire umuryango bororoke ni nayo mpamvu umwana w'umukobwa akwiye guhabwa imbaraga akiga akigira atarebeye atazatwarwa n'umuntu adashaka cyangwa adakunze cyangwa se waruharwa ngo mukubwire ayo mafaranga akagira ubuzima nyuma ya jenoside igihugu cyari cyarasenyutse mu nzego zose wirokokeye uri umwe mu muryango wanyu ntabwo uzi uko bimeze na bake barokotse habaho kwirwanaho no kwirwariza urugendo rw'ubuzima warwubatse gute nyuma y'aho RPF ifata ubutegetsi nyuma y'uko RPF ifata ubutegetsi ndashimira cyane umuryango w'abenebikira nibo banyakiriye bwa mbere babaga Nyamasheke ariko icyo gihe bari bari Rusizi bari icyango kuri katedrale baranyakiriye hanyuma nyuma mba no muri Oroferina baranyakiriye banjyana muri Oroferina shimira cyane umubikira witwa Mumagusa cyane aracyariho mama Saruvati mama Godberta n'ababikira ba mbere y'ababikira beza mama Godberta wa yatuye yabanye nanjye mu muguzire ya Triste ariko yabanye nanjye muri Oroferina ambera umubyeyi pe aranyakira mfasha kwiyakira masanga n'abandi bana baraturera nyuma Oroferina irangiye ngaruka mu ariko turi muri Oroferina nyine uwo mubikira yakusanije abana bose babasha kwiga nubwo bitari bitworoheye ntabwo wumvaga kwiga icyo bimaze ntiwumvaga kwiga se bimaze iki wumvaga utacyakwiga wumvaga mbese nta kintu kishaka kuko cyakuvuna mu mutwe ariko uwo mubikira Sero Godberta aratubwira ati bana ejo imbere hari imbere ni heza aduha icyizere cy'ubuzima yakoreshaga uko ashoboye kose uwo mubikira imana izamuha umugisha abana bacitse ku icumu bahuye n'ibibazo bitandukanye nyuma ya jenoside cyane by'ubuzima navuga ko ari amahirwe wagize nta bihe bibi by'ubuzima waciyemo ku buryo waciye mu bibazo ukaba ugutse iyo nza kuba afite ababyeyi nk'ibyo biba ibihe bibi ntabwo byabura ntabwo byabura byonyine no gutekereza ko nta muvandimwe ukigira ariko cyanguraga cyane no kwibuka uko bapfuye cyane cyane nibyo byambayemo n'ubu ngubu mbyibutse n'iyi mikoro ya kwifutaza urupfu bapfuye ubuzima baciyemo bashonje bafite inyota bananiwe bakabica urupfu rubi babatwitse babateye inkota bagize gute ibyo nibyo bihe bibi kubyibuka nicyo kintu cyonyine kijya kinyica muberebikiraho nahabaye twari abana ubwo ndabavuga mu rugo urugo rw'abenebikira twari turimo ariko buriya mu bindi bigo za Nyanza hari benshi wakuriyemo waguhaye kugira icyizere cyose ngewe mu rugo urwo nari ndimo nabanje kuba icyangugu ngira ngo ninge nari ndimo ariko ngeze isave ubusave naho narahabaye hari abandi bana nkabana hari abandi bana nkabana ni Kabgayi twari duhari izo ngo zose nazizengurutsemo twari duhari turi nka batatu ariko i Nyanza hariyo rwinshi cyane hariyo na Oroferina ariko izo ngo nabayemo cyangugu hariya ntabwo twari benshi ariko nk'icyangugu ntabwo ari njye njyenyine
hari umwana w'umuhungu witwa Bosco, hari umwana w'umukobwa witwa Janete, hari uwitwa Gatabazi, twari benshi. Babashaga kukubona bakakubonamo umubabaro n'agahinda kari umutima wawe, cyangwa uwo wari uramaze kumera nk'umusazi? Oya, ndashima Imana, ntabwo nabaye umusazi, ntabwo nari umusazi. Bagushyiraga mu gituza cyawe gute kugira ngo wumve ko uriho kandi ufite ubuzima? Reka reka nkubwire, umuntu byonyine yakwakiriye akakwereka ahantu uryama akakugaburira kandi ukaryama utikanga ko hari ikintu kiri bukubeho, ntakubwire nabi, ntagutuke, akakwereka uko uri mu buzima nk'ubw'abandi bose barimo, akakwereka ati kora hariya, jya hariya, gira utya, burya aba aguhojeje kuruta ndetse n'uwakuzana akagushyira hano. Njyewe uko nahabaye narahageze, arambwira mu bikira nari mpasanze, arambwira ati rero iriya kantine ujye uyikoramo nk'akazi, mbese nk'umwana mu rugo cyangwa nk'akazi. Arambwira ati rero hari atugira kantine, ariko ndashaka ko ari wowe uzajya uyikoramo. Umuntu agufashe akagutereka mu mariye, burya abaguhaye ikize, abaguhaye kubaho, abakweretse ko utari umusazi. Ubu ni wafata umuntu w'umusazi ngo umutereke mu mari yawe. Ababikira bazwiho kugira igitsure gikarishye, bagira ngo umwana agire ubuzima, nta gitsure ku buryo yavuze uti ibi na mama yari atarabimbwira. Yoshe, ntabyo pe, ntabyo, baba mbabeshyeye. Njyewe uko nabaye muri urwo rugo nari meze nk'umwana uri mu rugo iwabo n'ubundi. Iyo kantine nayibayemo, ndetse rimwe na rimwe urumva ahantu bacuruza inzoga bagira gute, hari igihe urangara gato bakagutwara amavide n'amacupa n'ibiki byose. N'ivide nyine hari igihe najya kubona nkabona ibikurete gusa amavide bayamazemo, nkabimubwira nkamubwira nti yewe rero sinzi ukuntu banye by'amavide. Arambwira ati wowe ujye ubishyuza mbere, nta muntu ujye ubishyuza mbere kandi akwishyura amafaranga arenze ibyo amaze gutwara. Hanyuma ndetse anyigisha uburyo umuntu abana n'abo bantu, ariko arambwira ati ariko ntiwamenya n'ukuntu babigenza, gusa nawe ujye uba maso, ariko nta bintu byo kumenasa nigeze mbabona, ntabyo pe. Wagiye gushyingura ryari mu buryo buri ofisiyeri buzwi, ugiye i Nyamasheke, aho wari uturutse hose si cyo kibazo. Kuri iyo shusho umbwire, usubira i Nyamasheke, ugiye gushyingura mu bice binyuranye by'igihugu, icyo gihe twari gufata abantu bakabashyira mu mahema bakagenda badashyira terefone. Ubundi ubwa mbere nsubira i Nyamasheke ni 1994. 1994 nasubiye ku kiliziya njyanye na Padiri Ubaridi. Bari barabashyinguye abantu, oya, bari bakiri mu myobo. Njyana na Padiri Ubaridi na murumuna we n'ababikira, twabanje twebwe bwa mbere 1994 hariho mu minsi ya Noheli n'ibiki, twagiye i Nyamasheke kwa cumi n'abiri tujya i Nyamasheke. Abafaransa bari baravuye muri Tripasi, bari bagihari, nase niba bari bagiharira, bimeze ko bari bagihari, ariko ngo inkotanyi zari zarahafashe, zari zihari. Zari zihari, zari ziri i Nyamasheke. Nibyo, ni 1994 mu kwa cumi n'abiri, amatariki asoza umwaka, mu mezi asoza umwaka. Tujyayo, tugezeyo ndabereka ndabwira aha bahashyize abantu mu gikari cy'abapadiri. Bakoze iki? Bari barashyize abantu muri iyo myobo babateraho ibigori. Babateraho ibigori, tuhasanga umugabo umwe witwa Inosene. Ari guhinga? Inosene ari uri mu gikari cy'abapadiri. Abizi ahari. Ubaridi arambwira ati ariko sha, ubu aba si abantu bari aha ngaha mwahinzeho hejuru ko? Ahita ava gukurikira, arambwira ati ahita ava mu modoka arandagura ibyo bigori. Arabirandagura, ibyo ni ibintu ndashaka kwibagirwa. Arabirandagura arambwira ati hasoni. Uwo mugabo wabonaga neza hari ubwo umuntu akubwira ikintu ukanagira n'ipfunwe. Inosene? Cyakora yaratubonye,
kuko murumuna padiri yari umusirikare cyangwa yari umusirikare uyu munsi ni umupolisi simbizi niba ari umupolisi ni umupolisi ariko icyo gihe yari umusirikare kutubona rero ni umusirikare urumva nyine nawe ishusho yashyitse cyaraje ahita ambwira ati none ha soni aba bantu twaririmbanye aba bantu twasenganye no se mwabahinze Urapfa. Eh, ya bari batariho ntabwo byitayeho. Nikureba ko byo byose giye kizagera akagenda. Warumbajije shusho rero. Aho niho hantu hambere nabanje gupfira. None wari tujye gushyingura bwa mbere 95. 95 tujye gushyingura. Ko ntabwo nari gusiba. Hari nari gupfa iryo joro. Mu byukuri numvaga atari ngiyewe. Kankubwire Jean Paul. Uretse gusa kumva ko nari nagiye gushyingura. Ariko nari umuntu wapfuye nubundi. Nari nibereye muri ya matariki. Nari meze nk'udahari. Yari amarira. Mbese n'ibindi kuvuga nta nubwo nari kubasha kuvuga ngo urumva ngo byagenze gute. Numvaga ndahari. Numvaga narapfuye. Mbese ni ishusho nta gusobanura ko yari imeze. Abantu bari mu mashitingi bavanye mu matuwarete. Ukibuka ko ari abantu mwari muri kumwe muri ya struggle muri bwa buzima bw'inzara ni yicwa ryabo mbese iyo byonyine gusa watekerezaga ko ayo magufu uri kureba yabaye iminuko yavuye mu matuwarete ari abantu mwari muri kumwe wumvaga nawe udahari nari meze nk'udahari kuko numva nana nabirwaye nk'iminsi ariko nanone numva nanone ndanezerewe kuko mbibonye rwose kuko nari maze no gushira narishize na mbese n'igihe najyaga ntekereza nkavuga nari kuwenda wasanga nubwo bwose umuryango washiriye ntekereza ko twari turi kumwe ariko wasanga hari n'uwataraye ajya ahandi hantu ariko mbonye imirambo mbonye ukuntu byagenze mbonye imitwe y'abantu 40,000 na bingahe byari bihari navuga mbese mpita bitashiraho umusozo mbona ko nta muntu wundi ngiye yes icyo gihe nange ndabyibuka hari ubwo warebaga umuntu ukamumenya wowe hari abantu mujye hari abantu bagutiye n'urunaka ukamubona imyenda yabaga yambaye umusatsi we Jean Paul nakubwiye ko nari meze nk'umuntu wapfuye ngiye ntabwo nabashije kureba si naho nari nkanuye ariko sinarinduze gospel nkubwiye ngo narakanuye ndareba amenya umusatsi w'umuntu cyangwa iki sinakubeshye njyewe nakubise amagufa amaso mpita ninjira mu kindi gihe ntabwo nongeye kubona imbaraga zo kureba kereka nyuma yaho niho nyine naje kugenda nibuka aho abantu bari bari nyuma yaho niho naje kubona ku nyine bakomeje barataburura ubundi ntabwo bataburiye uwo munsi gusa ngo birangire barakomeje barataburura niho baje gutabura abana ba Masenge n'umugabo we ndabibona ko ari bo ariko urumva nari maze gusa nk'ushize intuza ariko mbere ubwa mbere na mbere 95 nta kintu sinari nanahari nari meze nk'udahari nari impara ariko ndahari sibigira imbaraga cyane mu batayemera muri iyi minsi yo kwibuka iyo umuntu avuze yasobanuye amateka yo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu nyungu ze bwite cyangwa se mu afitemo inyungu runaka kuri wowe ubyumva gute haravuga ati twibuke bose ariko wowe urabizi uzabibuka ukibifite icyo gihe ukibivuga gutyo abifitemo inyunguze aya birahari cyane n'uyu giye kuma YouTube se ntubyumva
ntibabivuga ariko uwabivuga ari uw'inyamasheke yazatubwira umuhutu wapfuye inyamasheke hari umuhutu se waba yarishwe icyo gihe akicwa n'abandi n'abatutsi bari barokotse bapfuye nyuma ntibagiye bicwa n'interahamwe ziturutse kwijwi ubwo se w'inyamasheke we ntekereza ko atabitinyuka wenda bivugwa n'abahanda ariko abinyamasheke bo ntibazabitinyuke kuko ibyo byaba ari inyungu z'ubutindi niko umuntu yavuga dutanga umwanya ku giti cye akora ururahibuka kubona abantu bishwe urabyibuka uyu munsi hari igihe kikajya kubunamira ariko kandi iyo twabatumiye nk'uku ze aya makamera ntiyari ariho igihugu gifite ukuntu kigenda kizamuka no mu ikoranabuhanga kirazamuka rero iyo twagutumye ni ukugira ngo nawe n'umwana n'umukuru n'umwuzukuru azavuga ati mama hari ijambo yasize avuze beti tuguhaye umwanya wibuke abantu bawe mu mazina yabo ibintu bimenyerwa akenshi iyo umugoroba wo kwibuka wo gukiriho abantu bagiye bakirara bibuka bugacya ariko wawe kugira ngo nawe wibuke umuryango wawe uko uwibuka wose uwibuke hanyuma dusatira ikindi gice cya mbere ndibuka abantu bose twari turi kumwe hariya inyamasheke ubundi nkibuka umuryango w'abahimbye ko twari umuryango w'abantu bitwa abahimbye nkibuka umuryango w'abantu bari batuye ku mugohe barimo basenga imana umuryango wa Seudandi umuryango wa ni benshi abo ni muri rusange hanyuma rero ndibuka n'umuryango wanjye papa yitwaga Kana Tobi mama yitwa Bernadette Usaba Mariya nibuka mukuru wanjye Mukampogazi Dorosera Mukeshimana Adriane Mukanguga Priscilla Rondoni Feridina ugira amahoro Janine na Ingabire Anastasie abo twaravukanaga ndabibuka hanyuma ndongera nibuka n'abana ba Masenge na Masenge Masenge yitwaga Mukakibibi Felicita n'umugabo we yitwaga Munyandamutsa Janvier na Sebukwe na Karima Rafocas ndabibuka n'abana be Mutoni Jean Bosco na Mutesiteto Auguste n'uwa mwiza Marigarita na Munyaneza Felice abo ndabibuka rwose ngira ngo ni bo muryango wanjye wa hafi cyane wari uhari wagize jenoside kiye mu buhamya bukomeye butoke no kuyobora ikiganiro ashobora kwibaza akarere kawe kugera muri Kongo biroroshye kiliziya kuki ibyo uratabaza ntabwo tugiye kugwino byatuye n'iki hari umubare waba wararokotse ukambuka ukagera ku ijwi ukagera muri za Bukavu n'ahandi ese ko abafaransa bahanyuze mu kintu cyitwaga Tricoise nta bufasha babahaye urakoze Jean Paul ikintu cya mbere cyo uvuze bitewe n'imiterere yaho twari dutuye ubundi twari dutuye nko mu makaritsiye yegutse hepfu yacu hatuye ayo moko y'abahutu nko kumweya rwose neza wasangaga hatuye abahutu noneho rero kubwira umuntu uri bukwice ngo ngaho nyambutsa cyari ikintu gikomeye kandi kindi buriya ikintu gishyizwemo imbaraga n'ubuyobozi ntabwo ari ikintu cyoroshye tugitangira nakubwiye ngo ntabwo twabirebaga neza nitwo twabihaga ishusho imeze nk'ubukana twaje guhura nabwo ntabwo twabibonaga kandi icyo gihe nanone ntibyari gukunda igitero bamaze kudusakiza neza bamaze kunoza umugambi wo kuturangiza ntabwo byari kuba bigishobotse wari gutarabukira hehe
hose ko hari amabariyeri icyo kivu ari kukiryamo gutari akiguyemo yego abambutse nka mudenge baramwambukije ariko kubufasha bw'umuntu wewe wenyine ntabwo wava inyamasheke ngo gere kwijwi nta bufasha bw'ubwato ubonye nta mato ntiwari kuyabona hose hari amabariyeri kunyeya aho umuntu yabasha kwinjirira cyangwa batari cyangwa gogoga ikivu bakakira turacyoga nanjye nozeho ariko ntabwo wa ninzara numunaniro ntabwo wa traverse ikivu ngo uwambe kugere kwijwi kire kufite ubwato sanganyamatsiko ya leta iragira iti twibuke twiyubaka beti wagiye utera intambwe kuyindi gute wakwerekana ishusho y'ukuntu wiyubatse nyuma yo gutangirira mu babikira bacururiza akantu k'agakantine uyu munsi wakubona ukamubwira gucuruza akantu amata na keke biragoye hari ukuntu bayeho ntazi ariko abantu bakeneye kumenya ukuntu wubatse ubuzima uyu munsi ukaba uri umugore ushyitse uhamye biranaganisha ku muryango wawe ku bantu ufite uyu munsi uko wiyesitaye hari ukuntu wabanga uyu muntu aje i Kigali ari yesitara ukuntu wiyubatse harya mubyita kuzamuka ni ukuzamuka kuva icyaha ubwo buzamutse bumanutse warazamutse uzamutse kubera ko Cyangugu ni uburenganzira bw'izuba bw'amajyepfo urumva ubuzima bwatangiye kubakwa nawe babikira ko baba ari bampaye icyizere cyo kubaho na leta nayo ibigiramo uruhare rukomeye cyane kubera ko urumva natangiriye aho ngari ku bwari butarafatika hari umubikira nakubwiye witwa Mama Godiberita Seri Godiberita ni umuguzi Beatrice yabanye nanjye muri Orofelini yarandeze muri Orofelini intambwe ya mbere aduteje niyo kujya kwiga bitamworoheye kubitwumvisha ni ikintu kitari cyoroshye hari n'igihe utasi ndiga ibiki ndigira iki se ugatekereza abana nk'abanyangezi abandi bari barapfuye kandi bigaga ukumva ntiwajyayo kumva ahubwo wenda washakisha mu tuntu twose ariko adushyira mu imbaraga atubwira ati mujye kwiga mugende mujye kwiga abumva bakiyumva yumva aranyegera arambwira ati ngiye kugushyira kuri lisite y'abana bagomba kujya kwiga ugomba kujyayo uriga ndagenda njya kwiga wagiyeyo uri umugore watangiye amashuri oya muri icyo gihe 96 96 kuko washatse muri 2001 95 kwanza niho nagiye kwiga 96 56 niho nagiye kwiga aranyohereza rwose aduha ibikoresho byose aradufasha ndagenda njya kwiga muri Espagne Nyanza bakanadusura bakadusura n'ukuri ukumva nturi imfubyi kumva ntufite ikintu ubuze ni ukuvuga rero navuga ngo mu rugendo rwo kwiyubaka rwahereye naruhawe bwere na mbere n'abo babikira n'uwo mubikira twabanaga muri Oruferina n'abo babikira bamfashe babene bikira ni ukuvuga ngo nibo babanje kumpa umusingi wo kwiyubaka w'ubuzima niga segonderi ndayirangiza hanyuma ndashaka shatse dukomeza gufatanya n'umutware turabutangira tubyara abana nubwo wenda bitari yavutse 2001 mu kwa 11 arayigize mu kwa 11 20 yarayigize oya ni umuhungu batatu bose barahari mukuru arangije segonderi umutoya na umukurikiye ari mu wa gatandatu nawe ararangiza umutoya ari mu wa mbere segonderi kijyanye n'amateka y'igihugu abana b'ubu ko nabo babaza kurusha ababyeyi bajya bagucanije baranganiriza hari umwe wegeze ko mbwa atari ko ntuzane bimwe byandi umunyarwanda utubwize ukuri ati tubwize ukuri byagenze gute ndababwira byose uko byagenze mbabwira byose uko byagenze nuko abana nyine ubona bavuye mu gihirahiro ariko ntibajyaga ubundi mbere ntibabyumvaga se ugiye ngiye kwibuka ese mama ugiye kwibuka
nibiki buke rero nanye maze kubona ko nyina ari abana umuntu akwiye kubwira ndababwira noneho hari ibintu bimwe njya nibuka nyine noneho akambwira ati none se barambaza noneho se tinose tarabaho tari ko bari babi bati ni babi nti hoya ati kubera iki se nti ntabagihari ati nabagihari nti abahutu babi ni intera hamwe nizo zisha abantu barabamara ariko ubu ngubu abantu turi abanyarwanda dusangiye igihugu no kugiteza imbere rwose muhumure ntabwo abo bantu bicana bagihari yewe ndashima imana ntawigeze abimbwira ntawigeze kunshyira ku ruhande ngo ambwire amagambo nk'ayo ariko ntabwo nyewe ko bibaho na cyane ariko nabwira umuntu wese ugitekereza kubwira undi ijambo ribi rimukomeretse ko buriya ijambo ribi rigira uburemere kuruta umuntu wafata nk'umufuka wa sentantire akawugukorera ijambo ni ribi ni ribi nabwira umuntu urikoresha kumubwira ngo gerageza kwishyira mu mwanya wa mugenzi wawe ugiye kubwira iryo jambo ijambo rishobora gutuma uhanuka ukikubita hasi dufite amasitoroke menshi kuri iki gihe cya none ijambo rishobora gutuma ubwonko buturumbuka ukikubita hasi rero nabwira abo bantu ngo nibarekeraho nimba banabifite mu mitima yabo babibane ariko ntibagakomeretse bagenzi babo kandi mugenzi wanjye nawe babibwire ndashaka kumubwira ngo nakomere n'ubundi ntabwo bari bahari imana ibakize ibarukura nibakomere amenye ko ayo magambo ari ayo kugira ngo yongere kandi amubabaze ajye yafata nk'aho nta mbese nk'aho nta n'icyo avuze nta n'icyo abwiye nta nakirirwa najya no kurega ngo arege ngo umuntu ngo yambwiye gutya ngo yanyoneshereje akaza konesha kuri 17 iwawe cyangwa mu itongo kuko ari bwo ibitaro byahagabwe aba ari uburyo bwo kukwica kandi ariko burya icyo nabwira mugenzi wanjye babwira ibyo bintu ujye umureba umubwire mbese ntushaka ntugire n'icyo umubwira gusa wowe komera mu mutima kuko burya niba ari ikintu kibi kibaho nanifuriza umuntu cyangwa nabwira bagenzi banjye namubwira ngo burya kuririra mu maso y'uwashakaga kurira nicyo kintu kibi kibaho icyumweru cyo kwibuka by'umwihariko iminsi ijana hari iminsi irindwi leta yashyizeho yo kunamira cyunamo na UN yemera ariko warakotse wacitse ku icumi arabeze ko ari iminsi ijana yewe hari n'abantu barokotse hejuru y'ukwa karindwi bitewe n'igice yari barimo wacitse ku icumi yitwaye gute muri iyi minsi nakomeje nakomere indangagaciro zikwiye kumuranga ni izihe tujye tujya kwibuka erega ukabona abantu bayagaye ngo buri mugoroba wo kwibuka ukabona ni uko inzego ziba zishyiramo imbaraga bagafungisha abantu ariko ubundi kaba kabaye abantu ntibaturishe umutima naturishe umutima ubundi ukomera n'uwakomeretse ariko bo gukomeza gutuma imitima yabo ikomeza kuva nibakomere bihangane kandi ntibakereka abanzi babo ko mbese ntibakanezeza abanzi babo kuko burya iyo ukomeje kuyagara ugakomeza kubabaza umutima ugakomeza kugira gute buri kunezeza uwakugiriye nabi kandi uwashatse ko bikubaho rero ntibakomere kandi bahumure dufite igihugu dufite ubuyobozi dufite mva dufite ubuyobozi bwiza butwitayeho iyo ubonye umwana warokotse jenoside yagiye iwabo aho yarokokeye ariko akabanza kujya gushyiramo akantu akaza amaze kubika amangare ngo ni ngombwa ashaka kuba sitoro ukabona abantu babuze rimwe na rimwe bagiye kunywera akantu ahantu bakaza mu masaha 8 baje mu mugoroba wo kwibuka ariko basinze ubyakira nabi
mbona ari bibi cyane narabibonye njya mbibona ariko biriya rwose nababwira ngo nibarekera baha agaciro icyo bagiye gukora baheshe n'agaciro abari abantu tuba tugiye kunamira nababwira ngo bajye baba muri icyo gikorwa cyabajyanye ntekereza ko bari abantu bacu bagiye baba banatureba buryo iyo babonye rero umuntu yazanzaye kuriya bitewe n'imyemerere y'umuntu nibaza ko batureba kubera ko twese tuzi ko ijuru rihari hari n'umuntu wavuze ngo bapfuye ntabwo bapfuye niko we ariko hari n'uvuga ngo ariko hari n'uvuga ngo reka yibere ku isi neza mu ijuru azirwaye oya ibyo ngibyo twabivuga ko ari nko kwitera ikinya niba ko undi muntu wamutera ikinya ngo ububabare ni nko kwikaruma nko gukaruma ububabare ni nko kwitera ikinya kandi cyamara kugushiramo n'ubundi ugasigara ya ndwara ikongera ikakubabaza uburyo umaze n'imyaka ingahe uyu mujyi mumaze nk'imyaka sugo ese si 20 irebe Ntamubyariye Kigali hari radiyo imwe ntashaka gushyira muri iki kiganiro yigeze kuzagitegura ibikorwa by'umugoroba wo kwibuka yakoreraga rwose muri metero nka 500 uvuyeho Classic Hotel Kicukiro rwose bitangira ari umugoroba mwiza ku buryo no kuri stade abantu bababuraga bari kuri icyo gitangazamakuru ariko igihe kimwe birahagarikwa kubera imyitwarire itari myiza yabaga muri iryo joro ukuntu urubyiruko rwabaga rwayagaye urabyibutse ndabyibutse ndanabijyanisha no turumemba urugendo ruba rw'ibirometero runaka bitewe n'ahantu abantu bagiye kwibukira ukabona ni ibintu yego byateguwe ariko ukabona ababirimo wa mwuka ya mudu ntayo ntutandukanye turumemba barimo n'ukuntu bagenda bakururukana nk'abagiye ku kibuye cyangwa se nyamasheke nk'abasohotse bagenda bafatanye ku ntugu bagenda bari kugira ngo bagiye nko muri picnic uyu munsi kavuga ngo amahirwe amwe ni uko kubera covid 19 hari ibintu yagiye ikuraho bikajya ku ruhande hari n'umunyamakuru wamamagara arambwira ati bazabajije muri mirongo umwe by'umwihariko minisitiri wa mirongo umwe dr Bizimana Jean Damascene imwe mu mpamvu ya ntabwo yaraje wa mugabo we burya sinanayemeraga ngewe kubera si inyanga kuko ari ukwanga igikorwa we ubusobanuro bwa Optimember n'abayitabira ni ibintu bibiri bitandukanye bifatira abana b'abahungu banyu mwibyariye bo muri 2005 ati aba ntibagende avesana ati bagera i Nyanza papa we waharokokeye akaza kuza saa moya mu modoka ye cyangwa se yateze moto iki kintu kivugaho mu buryo bufunguye uru rugendo ntabwo ari i Kigali gusa n'ahandi mu bice binyuranye niwange Nyamasheke umenya hari ahantu bajya bahera bakagira ngo bari muri Optimember uhagaze he rega bariya abana iyo umuntu amaze kwigishwa akamenya ntabwo yitwara nk'utaramenya rero niba bariya abana bagenda baragendaga nk'abigiriye muri picnic cyangwa bisohokeye ubwo bari bataramenya ibyo barimo ariko uyu munsi nibaza ko yongeye ikaba abana benshi bamaze kumenya ikindi umuntu warokotse utaha agaciro umugoroba wo kwibuka cyangwa iki yaba afite uburwayi yaba afite ikindi kibazo nawe yaba afite ikindi kibazo koko ngewe niba ari ibintu bijya binduhura iyo tutarava no kwibuka mba numva ngifite ikibazo mba numva umutima utaratuza ariko iyo mvuye kwibuka Nyamasheke mwibuka ryari Nyamasheke ubundi twari twibuka muri ya matariki nakubwiye 16 17 18 ariko ubu ngubu tuzajya ku itariki 23 tujya tugira ijoro ryo kwibuka bugacya tukajya gushyira indabo ku mibiri aho iruhukiye tuhabanje igitambo cya misa ni ukuvuga rero ngo muri uku kwezi tuzajya ku itariki 23 z'ukwezi kwa kane turare tugire ijoro ry'icyunamo buke mu gitondo tujye mu misa hanyuma dushyireho n'indabo umubiri y'aho abacu baruhukiye ariko tuzabanza tujye
hari umuntu w'intwaro twakomeje kuvuga Padre Obaride yatubereye intwaro nubwo byagezeho akatuvamo ariko n'ubundi ni urugendo twese turimo kandi gupfa n'ijambo ry'Imana buriya twese tuzapfa tuzajya rero gushyira indabo ku aharuhukiye naho umubiri w'uruhukiye hari ikintu kigeze kubi wanyu ndavuga ngo nimba n'umuntu w'inyamashiki nzakimubaza ushoro ya mbere ubusabane n'ibindi bikorwa byose bihuza abantu ntabwo ari bibi ahubwo ibihe nibyo bitari bidahura kuko buriya n'umuganura n'ubusabane buriya n'umunsi w'intwari mu kwa kabiri abantu bashobora gusangira bakayishimira ubutwari bw'Inkotanyi ariko nyaze kubona rwose abagore bakenyeye imiryango yahuye bati aba bantu rero niba ari bamwe mu bagize uruhare mu kurokora abantu niba ari ari abahutu n'abatutsi bari barimo gusabana byabaye nko muri 2018 kiriya kintu cyateguwe cyari igiki cyageze iwe mu maro byari bigamije iki ninde wabizanye Jean Paul ntabwo mbyibuka neza ubusabane ntabwo mbyibuka neza ariko habayeho urumva ni ubusabane ni ubusabane bazanye n'inkangara mwari mwagiye kwibuka bazana inkangara abantu bamera nk'ikintu kimeze nk'ubusabane nyine ni abantu bagiye bagira uruhare mu kurokora abandi abarinzi b'igihango ni nk'abarinzi b'igihango n'abarukutse abo bantu bakoze ikintu gikomeye kuba uri umuntu w'inyamasheke umuntu akaguhisha cyangwa se akagira uruhare muri icyo kintu twagomba gukora icyo kintu ntabwo ari kivuga cyahujwe n'itariki yo kwibuka kandi hari iminsi n'itariki ya mbere yo kwa gatanu ni umunsi wahariwe umukozi n'itariki ya mbere yo kwa munani ni umuganura urabaza ngo kubera iki byahujwe n'igikorwa cyo kunamira abatutsi no kubashyingura impamvu byahuje ni iki ngiki ariko wabyibutse ari byo nibutse simbizi niba ari byo impamvu ni iyi ngiyi abantu benshi barokotse babi Kigali muri comment abantu benshi barokotse babi Kigali babi Kigali Butare mbese ntabwo cyane bari hari Nyamasheke nuvuga ngo kuzategura undi munsi nanone bakongera bagasubira hariya bagombaga kuhaza kuri uwo munsi twagiye kwibuka hanyuma ubundi umunsi wo kwibuka ni umunsi ukomeye igikorwa nacyo bakoze kirakomeye kuba rero barabihuje njyewe numva ari byiza ariko harimo n'ababigaye oya buryo umuntu wese abantu bareba bimwe ntibabibone kimwe kandi kuko umuntu wese yarebye ingiyi iyi ni umuhondo oya ntabwo ari umuhondo ni beje beje njyewe ubuzima bwanjye nkunda umukara cyangwa umweru wani kara ariko ari umukara cyangwa buru reba abantu ntabwo bareba kimwe bareba bimwe ntibabibone kimwe nshobora kureba nyine iyi beje yanjye ukabona ntabwo ikunogeye ariko njyewe nayihisemo ni uko yari inogeye rero kuri njyewe njyewe mbona byari ngombwa urakoze cyane ijambo Inkotanyi wazisobanura gute umuntu utazizi Inkotanyi ni abagabo ubuse Inkotanyi wazisobanura ute koko burya rero hari n'ibintu biba byuzuye mu mutima ukumva kubisohora ntibiri gufata imbaraga nk'izo uri kumva mu mutima ariko mu ijambo rimwe Inkotanyi ni abagabo Inkotanyi nibaza ko nta n'umuntu utazizi ariko Inkotanyi iryo zina ry'Inkotanyi ubundi twaryumvise mbere ya 1994 twumva mu gihugu cyatewe n'Inkotanyi biraza bigera igihe jenoside iraba twari tutaranazibona ariko kuko twari dufite abafamiliye bazigiyemo uko bazivugaga mu by'ukuri twahitaga tubona ko ari ukuzipfuka bwa mbere bitangira twibazaga ko atari byo nyuma bagiyeyo duhita twibazaga ko ari byo bakavuga ati Inkotanyi zifite imirizo Inkotanyi zirica Inkotanyi yererere byijyane kandi twese tuzi ni abantu si ubu hano bafite umurizo ni abantu nyuma rero hari abana hari abahungu bacu benshi bagiye ba Murangwa Jean Paul ba Rugambwa benshi bagiyeho mu mafamiliye yacu twahise tubona ko ibyo bazivugaho ari ukuzibeshyera
zibaho ngaho rero bararwana barataha 9 na nyuma y'9 na 4 nge niho nazibonye eh nazibonye 9 na 4 nko mukwa 10 na 10 cyangwa mukwa 10 nge niho nazibonye wabonye abanaga neza ati yari mugufi yari n'insobe yari gikara yari reka nkubwire uko yari ameze kose numvaga mukunze kubona gusa ntazo nta mpota nyinzobe nigeze mbona nabonaga bose birabura ari barebare bameze nkuko nshaka nkuko nashakaga kubabona umva byonyine gusa kumva ngo inkotanye uriya muntu ni inkotanye kandi hari abantu ziko bishwe batemaguye bavuga ngo ni inkotanye umvaga ari ikintu gikomeye cyane ari morale yari inkotanye mu ijambo rimwe inkotanye zatugiriye neza inkotanye n'abagabo inkotanye ni intwari inkotanye ni ubuzima ni ubuzima ubayeho gute mubayeho mute si Jean Paul ko abanyamujyi bihagararaho akarondamaga Jean Paul uko bisa kose ntabwo tubayeho nabi ntabwo tubayeho nabi nyine twariyubatse turashakisha tuva hasi urumva ariko uko waho kose iyo ufite amahoro iyo wumva mu gihugu hari amahoro wumva ubayeho mva nta n'icyo uri bubi uyu munsi ushushanya ubuzima gute ubuzima nk'uko abandi banyamujyi babo njyewe nkorera ikigo cyitwa Saniramu nta kibazo nubwo kitamamaza iwacu ariko be free ariko nicyo nkorera nicyo nkuramo ubuzima umukati kuko ubuzima bwo tubuhabwa nuko dufite amahoro cyane cyane buryo ubuzima tubuhabwa ni nuko dufite amahoro hanyuma hari naho nkuru umukati nkora rero iki kigo cyitwa Saniramu niho nkura umukati turagana ku musozo yego ariko ijambo inverse kinyarwanda ni inverse tandukaniro tandukaniro imbusane ngo abakekaga ko muzatora amashashi uyu munsi ushobora gusanga aho bari gutora amashashi bajya bavuga ngo abantu b'icyangugu nibo bantu bafite umwihariko wo kuba barashenye amazu y'abatutsi bishe inkotanyi zifashe igihugu bajya muri Kongo ariko basiga bisenyeye cyane inkotanyi ngo zitazibamo bibiliya niyivuga ngo imana ntabwo iza gucumbika mu mazu inkotanyi ntabwo zari zikeneye kuba muri ariya mazu ariko kwambuka ibukavu basize bayirutuye uyu munsi ushobora kubona umuntu wagize uruhare muri jenoside yego wabibona ok simbi bifuriza ariko bibaho ariko biriho si bose nkuko natwe atari twese ariko biriho biriho rwose n'inverse uko babishakaga siko mu by'ukuri siko byagenze ubundi mwacira kobo imana igucira kanzu hari n'undi mugani nanone ngo no mugani ariko nanone ubivuge ngo nikubise mukebu yirenza urugo niyo mpamvu ntabifuriza kubaho nabi nabo ariko nanone abariho nabi uko badutekereza katari ko bari inyuma yacu kure iyo mvuga mba direct kabaga batari kuri ya muhungu niyo mpamvu ubona ndi inyuma ya kamera ntabwo ibaze bamenye nyuma ya jenoside abana barokotse hari imiryango yabakiriye hari ababaye muri oroferene ariko hari ijambo ryavugaga ngo ntibashobotse bari complicated ibyo bintu urabyibuka ndabyibuka babivuga ariko se koko niko byari biri wowe ntabwo ariko byari biri kubera iki babivugaga Jean Paul ntabwo ariko byari biri bariya abana bari bafite igikomere bari bafite trauma ikomeye cyane ihungabana rikomeye cyane ku buryo kumwihanganira
ukihanganiriye turamaye byagusabaga kuba nawe uri umunyembaraga rero navuga ngo ikibazo ntabwo bari bari yabantu ahubwo ikibazo cyari cy'ababakiriye badafite ubushobozi bwo kubona neza ko hari uburwayi hari ikibazo hari trauma yo bana bafite urakoze cyane ngiye ntabwo njya ndenzaho kurenzaho menye n'Imana itabyemera hari imiryango hari imiryango yafasha abana bafite imyaka 5 7 ariko bakakurera nk'uko kwawe warasigaye wenyine ariko bakakurerera mu mitungo y'iwanyu yego hanyuma kubera ko bakureze n'igihe cyo kubarura ubutaka bakabwandikisha ko nyine utari ufite ubwo burenganzira uyu munsi ni zimwe mu manza zitwa karundura zikomeye yego icyo kintu nyamashyeke cyarahageze niba kitarahageze muri abatagatifu niba cyumva hanze uhagaze hehe ubyumva gute gyewe ntabwo cyangezeho ariko ariko nyamashyeke cyarahabaye ibaza kihabuze ntago cyahabura cyarahabaye nkuko no mu gihugu hose nkuko no mu gihugu hose bihari ariko biranababaje cyane birababaje kandi cyane birababaje cyane rero izo manza turashimira leta ko yazinjiyemo kandi kaziho umurongo kandi kaziho umurongo munati twaje ngo ni nyirarume nyirarume agashaka gutwara umusozi Harino uwagurishaga ahe aho umwana kandi aho akasigarana Ibyo bintu ni ibintu bibi cyane noneho iki gihe abana barakuze bakeneye kumenya nabo ahari kwasi noneho ahari ahabo Hari urubanza nagiyemo umwana yererewe niba ari kwa nyina wabo Yee ari kwa nyina wabo atariko ngiye namugiriye neza burya suba musaza wanje yabaye ngombwa yuko bajya gupima ku gisozi ADN ku rwibutso urukiko rwemeza ko ari umwana w'uwishwe utegeka ko abonye uburenganzira ku mitungo ye reka dusaba abantu bose boroherane si iby'isi se wamugana warokore abantu ubundi wagombye gufata umwana wese nk'uwawe ntaba ari ukugira ngo umwaka umutungo w'iwabo byatumye mugira ikimeze nk'impuwe zimeze nka zimwe zabihehe ahubwo mufate nk'uwawe uvuge ngo umwana yaza kuba ari uwanjye kuko nari kugurisha icyazamuteza imbere ejo hazaza he ni hehe umubyeyi wese nafata umwana nk'uwe atari n'uwacitse ku icumu gusa umubyeyi wese nafata umwana nk'uwe n'umugirire impuhwe umugirire impuhwe uzimugiriye ntuzane zimwe zabihehe Ima ni ukutibagirwa bivuze muri 94 indirimbo yitwa ibuka abacitse ku icumu yego bakavuga bati burya mujya kwibuka nakoze yego bakabaza kuri WhatsApp ubwo byageze hari n'ababaza ngo bangahe kwagira runaka yaje hari uwibukira undi aya nawe rega Jean Paul mva nkubwi abantu bari guteshuka abantu bari guteshuka mu mwimerere wo kwibuka bakabirekera abantu runaka kwibuka wavuga inyamasheke ukumva mudenge mudenge se yagira umuryango umukomoka yagira umuryango w'ibihumbi birenga 100 ntabwo bishoboka abantu bano batangiye kuba bize batangiye kwibagirwa kandi bitavuze ko ari ugupfobya no guhakana jenoside ariko batangiye kuba bize ariko mukuru mutazi kwandika mu buryo bwo guteranya by'imibare yajya muri telefone agafata 94 agashyiraho 18 agafata 28 agateranyaho umwimerere wo kwibuka kubona uri kugenda usubira inyuma n'abana banyu bazawusubiza ku murongo ibindi kuvuga ntabwo bigize icyaha ngo ejo ngo ribu yampamagarayo kambwira ngo waravuze ngo umwimerere wo kwibuka uri gusubira inyuma ahubwo wa mutima twebwe twari muri Kigali muri 95 ibiganiro byo kwibuka buryo twigeze no kubikorera muri sene mu nteko ishinga amategeko yego hakaza abantu bakomeye nyine ukabona umuntu yahagurutse saa 11
saa kumi n'imwe umuntu ari mu mujyi yagiye gushaka imodoka imujyana aho akomoka aho yarokokeye kubona hari abantu batangiye kuba bize wababwira iki Jean Paul mva nkubwire buri umuntu asiga ikimwirukaho ariko ikimwirukamo n'agashaka kugisiga n'ukwirengagiza bibarimo n'ukwigira abantuza ariko ntabwo umutima wabo ukomeza kuba umushinja w'uko ari abarisikape njye nta n'icyo namubwira ntawe urabimbaza ariko ntiyana nta n'uwabimbaza reka nkubwire jambo njyewe kuri njyewe iyo nshatse kwibagirwa ikintu cyane bituma ndushaho kugitekereza kandi ntashakaga kugitekereza sinshaka kwibagirwa jenoside iyo nshatse kwiyibagirwa cyangwa kwibagirwa kwibuka bituma ndushaho kubitekereza cyane umuti rero bariya abantu ubabwire ngo nta muntu usiga ikimwirukamo ni hahandi ntibizavanaho ko byababayeho kandi umutima wanyu ukomeza kuba umushinja ahubwo n'abana nimubashyiremo imbaraga mubabwize ukuri mubabwire uko byagenze babikore babikunze bibuka ibyo bintu kugira kuko niyibyibutse bituma bitongera kubaho yubyibutse nk'ubu nkanjye niyo nasabye n'Imana ndayibwira nti uzarinde amaso yanjye ntazongere kubona jenoside nabisabye Imana wenda nzataha mbere yayo mbere yuko byongera kuba ariko ntibizongere no kuba kuko simbyifuza sinshaka kuzongera kubona 95 abantu bibuka 96/7 kugera muri za 2000 abantu babiha agaciro bayana agaciro bariya abantu bagiye batabishaka kwibuka neza ni uguha agaciro wishwe ni uguha agaciro wishwe nibyo wambwira guti bamwe kubajya kwinywera abandi gutyo ariko nibaha agaciro bariya abantu bamenye ko batashye nabo barokotse atari kubw'imbaraga zabo n'abatashye nabo si uko barimbwa cyangwa bari nta mbaraga bagiraga ahubwo icyatumye dusigara kwari ukugira ngo tujye tubaha agaciro duhe n'agaciro Imana yaturemye twese nuko umutima wanjye unyemeze dusoreje turagushimiye ko wabaye umutumirwa w'umunsi ku munsi wa mbere kandi twizeye ko uzakomeza guha agaciro masheke kizagera ariko ndabizi ko ni munsi hari byinshi uri kwibuka madamu Mukarugwiza mediatrice umenyerewe nka Betty wakoze cyane kwitabira yego wakoze kumutumirwa w'umunsi yarakoze cyane